ba ibibuga biravuga iki mu mera z'iki cyumweru haba hari gahunda zitandukanye cyane cyane wenda mu mikino inyuranye ibihari irimo iravugwa turaza kwigarukaho turaza kugaruka ku mukino Rayon Sport ifite ku munsi wejo aho rero ekipe y'abanyaribia yamaze guhabwa uburenganzira yo kwigomba gukina nta mufana numwe uri muri stade Pele kuri iki cyumweru hariya turaza kubigarukaho cyane se ibi ngibi biraza kugira izihe ngaruka muri rusange gusa kuri Rayon Sport bo biteguye gute ese uyu mukino nyuma y'urugendo bakoze bava muri Libya ndetse n'icyo uvuze turaza kugaruka cyane ku myiteguro y'iyi kipe ya Rayon Sport mbere yuko binjira muri uyu mukino kuri iki cyumweru turaza kureba n'umuzindi gahunda zitandukanye zihari mbere yuko berekeza mu gihugu cyagana ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagore kaba yamaze guhambiriza umutoza grace nyina y'umuntu ngo amagambo yatangaje ntagara amagambo y'ubunyamwuga ubwo nta kijyanye n'abakobwa be kuri iki cyumweru bagiye gusubiriragana y'abanyabitsi n'abanyagira ibitego birindwi kubusa ejo bundi kuri Pele Stadium turaza kubireba tuze kureba n'izindi gahunda zitandukanye zirimo ziragenda zivugwa na gahunda rendezvous a Pele FC rakina n'ikipe ya Marine Rubavu mbere yuko nabo bafata rutemikirere berekeza mu gihugu cya Misiri kujya kwishyura ikipe ya Pyramid byose rero turaza kuba tubica ndetse n'izindi gahunda zitandukanye zihari mu mera z'iki cyumweru hano iwacu mu Rwanda nkaho rero hatangiye Rwanda Mountain Gorilla nirushanwa ry'amamodoka ryatangiye ku munsi wejo kuri uyu munsi bari mu karere ka Bugesera ari nabo bazaba bari muri no weekend yose nirushanwa rero ry'amamodoka turaza kuba tukomozaho gatoya turaza kureba za rendezvous zidutegereje hano ku mugabane w'u Burayi cyane cyane mu mpera z'icyumwe muri za championnat mukurikira mu gihugu cy'ubwongereza niho tuza kwibanda cyane North London Derby mu kibuga iraza kutwereka iki hagati ya Arsenal n'ikipe ya Tottenham Hotspur ariko tibagiye ko hari n'indi mikino itandukanye abantu baza gukomoza aho bakareba icyo nayo bayiganiraho muri rusange turaza rero kuba tubinyuramo turaza kuba tuganira uyu munsi niko byose bishize nibwo dutaha bidashize ntago dutaha bishize tugomba gutaha ubwo rero namwe tubahaye ikaze bakunzi ba BNB FM umwezi aho mudukurikira murahazi aho usanzwe dukurikira ubwo tuguhaye ikaze byose rero tugiye kuza tubicemo muri rusange kuri uyu wa gatandatu namwe rero turizera ko mwagize intangiriro nziza za weekend mu bice bitandukanye muherereyemo weekend mwabonye itangira amahoro natwe tangiye amahoro nta kibazo na kimwe gihari ubwo rero namwe turibaza rero ko yatangiye neza aho muherereye hose tubakire rero ku murongo wa telefone ariko turebe no kuri YouTube channel yacu ufite internet nziza cyane uradukurikira Edmond Kabengera ndabona ari bwo butumwa bwe Jean-Pierre Atakasa mutwe kariye Edmond Kabengera ati ni Edmond Lisbonne mumbabarire mwihute mugere kuri Arsenal na Spurs nge mu kazi ntabyumvishe uri Lisbonne muri Portugal ti welcome banyirabyo ndabumvira rurindo bushoki tubateze yombi akoze cyane ubwo rero abadukurikira rero bose bari hanze y'u Rwanda tubaye ikaze karababirukanka bajya mu kazi ariko bitanakunze yuko badukurikira nonaha n'ikiganiro waza kugisubiza muvuye mu kazi uko adukurikira nta kibazo atutuganirize cyane kuri Manchester United yacu uyu mugabo adatsinze ekipe ya Banre ahise yirukanwa byaba byiza byo gutakaza akazi nabyo birimo se ugaragarwa cyane kuri Erik ten Hag ufite umukino n'ikipe ya Banre byaba byo ari ibindi bindi atabashije gutsinda atabashije kubona amanota atatu ati mutubwire kuri Rayon Sport koko yabyemeye gute gukina nta mufana uhari ntago ariyo ntago byari mu maboko ya n'umukino wa Al Hilal naho kuri kuba yabyemera itabyemera ntago biri byari mu bushobozi bwayo ni CAF yaje gufata uwo mwanzuro kuko ikipe ya Al Hilal n'ubusabe bwayo niko biri rero bimeze byose rero turaza kuba tubigara ese ubundi ari ingaruka ishobora gutera icyo abantu bashobora kuba bibaza naho ubundi kuba wakina nta mufana ni ibintu bibaho
ku isi muri rusange hamwe na Gorilla Games hamwe na Skull hamwe na All Night Iterambere Funds abana bafatanyabikorwa bacu dushimira cyane hamwe na Mango 4G Rwanda Form iha Online Technologies Limited Fit Flex G Majordia Paper Sportland Dreams Computers Limited UTB turi kumwe na Techno Bet Power turi kumwe na Rwanda Revenue Authority Tactical Food Product Chango Limited Winabet Simirwa Rwanda TV Board turi kumwe na Airtel River Trading Limited Royal Event Manifa UTB Dreams Computers Limited Ajordia Paper turi kumwe kandi birumvikana na Bank ya Goshen Goshen irakubwira ati ubu ngo dufite produit twa Tera Imbere Muganga aho abaganga bashyizwe igorora tayi nabaganga gusa nuwari we wese ukora kwa muganga yashyizwe igorora ngo mukanya ndaza kuba nkubwira bimeze gute muri Goshen ariko icyo nakubwira nuko ari byiza cyane muri Goshen cyane cyane kubakora kwa muganga kubakora aho bafite ifitanye isano no kutuvura no kutugarurira ubuzima welcome ndabumvira muri Zambia turabemera cyane urakoze cyane natwe turabemera murakoze kandi mwaramutse neza bavandimwe ndi rusaka ese umukino wo kwishyura nawo nta mufana ntabwo bishoboka ari wa Lyon Sport waramutse neza papa maestro waramukanya maho papa wa Messi sabato nziza igitondo cyiza mu mwanya wa igitondo cyiza umeze neza tumeze neza cyane wowe umeze gute amena imana natwe isabato wayitangiye neza halo isabato wayitangiye neza isabato ni nziza nakino enje gafene yakurinze muri iminsi andatu wa karindwi ugomba kukamenya ati ashimwe imana yakurinze ko nta muntu wakurinda harya iyo bavuze ngo isabato nziza basubiza gute umunsi w'umunezero umunsi w'umunezero ehe abari umunsi wo kunezerwa mu mana muntu wanyu yego ariko reba nk'iminsi andatu yose ukaba uhangayitse ukabura n'umwe wo kuruhuka reba nk'ibirometero uba warakoze muri iminsi itandatu kumva njye urusema Ne wa nibyo gushima. Oya wewe batwishyuje umunya nawe bagutanga mu cyamunara. Niyo mpamvu tugomba kwishima rero kuko ubera ubone tatwishyuje. Ah, ki ni byiza cyane. Umeze neza? Ndashimye Imana uri kumwe nande. Umwarabu wumvisha ibyo yasabye. Umwarabu yatugoye ahubwo nibaza uburyo kafi yemera ibintu nka biriya bikambabaza. Ni gute igihugu gitekanye wanga ko abafana binjira ubwo busabe kafu ibiri mu mugisha kweri ariko buryo umukino ni uwabo no wabo ariko se buri ari nkabo ibintu byabashimisha wa umupira baba bavuga ati sinzi ukuntu nabisobanura ariko burya ni ibintu bibaho akenshi yego ni uburenganzira bwa ariko ni uburenganzira bwabo hari impamvu zumvikana zifana bataza ku kibuga ariko hano nta mpamvu nini zarasa ngewe nabibonyemo nk'ubwoba Ugo wasabe kwa gutuma wica. Eh nabi ambiance ya football. Nabibonyemo nk'ubwoba bwo kuvuga ngo aba bantu tubareka baka turi wabo n'abafana babo bakaza dushobora kurya umuba w'ibiteko. Ubone bakase ryanara na tasi abishyigishije ko kubena bino. Tasi ntago byagera kuri tasi. Ntago byagera kuri tasi. Gera bibonyemo nk'ubwoba. Nabonye abaraho bagize ubwoba. Ubu football wihinduye namba wanaka ari bangaje twari kubahati nduru n'umupira byose ya nubwoba bagize ubwoba cyane ariko ni handi yawo none se nareturu bazadutegeka kuri oya returu ni ya Lyon Sport ubwo tugiye kwirtyaza si sport abi ikose tudakora no gutsindwa na kimwe ikibabaje nubwo twanganya ikose tugomba kwirinda no gutsindwa igitego cyane birumvikana no mukino ubanza nta mpamvu yo gutsindwa igitego dukanire ibindi tuzabisoreza retour tuzaba twamaze no kwirunguruka neza cyane umwanya wanjye kaze turi kumwe rero urakoze cyane mu mwanya papa bisi nta kundi rero ikibabaje nuko n'umwara bavuga ati nti umukino nta n'uguca kuri televiziyo ibi nabyo yakabije cyane turaza rero kubigarukaho cyane n'umukino uko byagenda kose ngo muri Lyon Sport bo ntacyo bibabwiye bo ikibaranje inshinga n'ukwitegura kandi ngo ikipe imeze neza ibyo ngibyo umutoza Zerifani ku munsi weje yabibwiye itangazamakuru harimo na mugenzi wacu Samir Silvestre bari mu kigano n'abanyamakuru ku munsi wejo hariya ku cyicaro cy'ikipe ya Lyon Sport bravo kabisa kuri Lyon Sport ubona yuko hari impinduka ubona yuko irimo irakora mu birebana no gutangaza amakuru
no kumenyesha makuru kiganira abanyamakuru imbere y'umukino bafana bakamenya umwuka uri muri ekipe abanyamakuru bakabaza ibintu byiza cyane kabisa kuri Rayon Sport. Allo? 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 Yego. Ben B FM allo? Yego ndakumva. Ni Claude Meneti Misagara. Claude gabanya radio yawe gato. Nago wahamagara uniyumva ngo bikunde. Kanyigabanye. Ndabona rero. Aho umwami yahaye amata niba bamye matwi. Rayon Sport bayigoye kabisa. Bayigoye gute se? Kwakira nyine n'abafana kandi uri wa. Ntago muri wanyu. Ntago Rayon Sport ariko ari bwakire. Oya ariko babahaye avantage kuzina. Ikinimikinaho nga. Avantage yeze niko byari kugenda nta avantage arimo barizanye baricumbikiye. Nukubera ko wenda batarimo barakinira iwabo. Ibyo nibyo bihari kubera ibibazo byahabaye ariko n'uburenganzira bwabo wenda ku ruhande rumwe wo kuba basaba niba. Ariko no bakagombye kurera no twagiye batabatempaga. Anda batera mpaga nyine amanota yari gutwarwa na Rayo. Ariko nyine nta kunda ariko ntari. Chadokastaka. Baramutse neza urahora? Baramutse. Ndabona abafana barimo barabyibazaho batisi ibi bintu ariko Tuzamura imyumvire. Anyway. Imyumvire y'umufana burya hari urwego ihoririho. Abo wo mu Bwongereza, abo wo muri Amerika, abo w'i Kigali, abo wahehe. Imyumvire y'umufana burya hari urwego iriho. Nguye nk'urugero. Yashize match ebyiri Arteta azanye witwa David Raya mu kibuga. Wabonye ibihari kuri social media. Cyane. Ariko ntago byari ngombwa. Ariko ntago byari. Porta ni butoza. Izo match ebyiri zose arazitsinze. Harimo umwe yaheruka gutsinda mu myaka 7 ishize. Urumva hakabamo no kugaruka mu bintu utsinda ibitego 4 ibintu warumaze imyaka 6 tarimo niba utoza izo nizo nshingano ze ariko ugiye muri opinion ya bamwe mu bafana barakubwira ngo Ramsdale ngo kubera iki Porta niba ufite inshingano zo gutoza urwo nugiro rwa hafi na guhaga cyane nje numva hari abasaba umutwe wa Eric Ten Hag ku ngo adatsinze iro match bamushyire kumwe si bo bamuririmbaga ubushize yabageje ku mwanya wa 4 cyari ngo tubonye umusimbura wafage nabakinye mu byukuri uretse kubwira abakinye ba Manchester kubwira abakunzi ba Manchester United ntibashake kubyumva ariko abakinye ba Manchester United ubu nabasanzwe icyo ni nacyo cyambere sibyo ariko imyumvire y'abafana ni iyingiyi nge rero icyo ni mushaka kuvuga ni iki urayinenga simyumvire yawe ndahera kuki y'imyumvire y'abafana bashobora gusaba ibyo byose kwegije ibyo byose sinshobora kubinenga kubera ko gufana igare kwigenga yego sibyo igare kwigenga ntuzajyana ikibazo n'umufana ngo imyumvire yayumva uko nguko ariko n'imyumvire ye ntizakuraho ko umuyobozi ari umuyobozi umutoza akaba umutoza umukinnyi akaba umukinnyi umuganga akaba umuganga donc buri umwe nakora ibyo ashinzwe ariko imyumvire ya gifana ni imyumvire yo kwigenga ijyanye n'ubwigenge ntabwo ari igitangaza ko umufana yifuza ibyo yifurize kipe ye ni ibimushimisha ku rwego rw'agasongero ntabwo ari igitangaza ariko ntibikuraho ngo wowe ubirimo aho ngaho kora ibyo ushinzwe duhere ku cyemezo kibanza narabibonye bamwe babikerensa bati bwana Jean Fidèle kira cyemezo yafashe bariya abantu kuri bamwe ndetse bumva bari buna telefone reka tuvugishe ukuri uyobora ekipe populaire muri iki gihugu nka Rayon Sport ukaba uturuka mu Rwanda ukagenda ukajya muri Libya kumwuzure uhitana abantu 40,000 sibyo ukabatera forfe ukagaruka hano i Kigali wabisobanurira nde hano reka abantu tujye twibuka naho tubarizwa tuzi u Rwanda tuzi politike mpuzamahanga y'u Rwanda politike diplomatique y'u Rwanda sibyo cyane uragiye kubera ko iyo rumi hari ya CAF
uri umuyobozi wa equipe populaire mu Rwanda yitwa Rayon Sport uribeshye na gatufashe ukemezo ngo gitera forfe ukibeshye ukagaruka ukagira ikanombe boy quand même sibyo donc ibyo nibishoboka donc yo c'est à exclure c'est à exclure ikiba gisigaye rero ni twese turabizi Confederation Champions League aya namarushanwa ya CAF icyaba cyose kigombe kuba gifite itegeko nibwirizwa rikigenga birahari rero ngirango katatwe atwereke mbere yuko imikino y'amatsinda itangira CAF iravuga ati mbere yuko amatsinda birashoboka ko imikino ishobora gukinwa n'abafana thank you so much ibyo ni ibintu bibaho mbere y'amatsinda noneho uze kureba ntuza cadre force majeure ikivuga reka nguhe nk'urugero ni nk'ibyo bambwiye ngo aba banyaribia ngo nta na televiziyo bashaka ntayo bashaka ibishoboka nabo nta burenganzira babifitiye kubera kare tikre 20 y'amarushanwa ya Confederation Cup irakubwira ngo hosting federation urumva kuri phase ya mbere ya Confederation Cup na Champions League yishyura igihumbi cy'amadolari kugira ngo inyuzeho iyo match uzi kibaho CD iyitaye nayinyujijeho icyo gihumbi rakishyura hosting federation iyo bageze kuri turu ya kabiri ariyo Rayon Sport igezeho ni igihumbi na 500 federation y'u Rwanda iribuze kwishyura nabajije Ferwafa ndabwira nti for this case hosting federation ninde aho muri Ferwafa bambwiye ngo nitwe therefore Ferwafa ifite ububasha bwo kunyuza uburenganzira ihabwa n'amategeko bwo kunyuza umupira kuri televiziyo yishyuye igihumbi na 500 niyo match itaza guca kuri ubu butaka nka hosting federation iraza kwishyura kuri CAF kuko nicyo bivuga iryo nitegeko sho gusanwe Ferwafa barabizi umunyaribia rero barabizi Ferwafa barabizi amakuru bambwiraga nuko muri iki gitondo barimo biganiro na CAF babibutse iyo ngingo as hosting federation nakumbwira ngo mwarabo ngo yavuze ngo ntago nta burenganzira bifiti kuko ntago ariwe hosting federation ibyo ntago yabuze abantu ariko nanone iyo ngingo ikavuga ngo which does make sense iyo match yerekane ku butaka bw'igihugu urimo gusa Ubu nuko baze ubu ngubu hosting federation ni Ferwafa iyo match yerekane ni article ya 20 Sheikh so ikaze Bonjour à tous Bonjour muze namahoro alhamdulillah Sawako turaza wenda kubigarukaho gato ya Jado kuko amagani nabonye abantu bagenda babyibazaho cyane kuri iki cyemezo cy'abanyaribia bo bahisemo yuko nta mufana ugomba kugaragara kwa Pele no mu nyengero ntawe nabyo babisobanura gute mujye kuri icyabarengeye ni iki kakafu kuko nayo ntiyava kuri cyambere wabitweretse kuri mu mategeko ya mabwiriza competition aba bantu baravuga ngo ntago twifuza ko iwacu hagaragara ibyishimo kuko turimo kwibuka kugeza tariki 30 kandi ntibyashobotse ko match y'inyumaho ntago twifuza gutanga ubutumwa iwacu bugaragara ko turi muri gahunda z'ibyishimo iwacu twebwe kubyo twigengaho osito kuyo mukino ari twebwe bishobora kuba ari ukuri cyangwa se atari ukuri ariko ikiri cyo nuko CAF yamaze gufata ibyababayeho nka cadre force majeure so muri uwo mujyo wa cadre force majeure rero CAF iraza kujya muri uwo mujyo ibona iriya ngingo ya 14 y'amategeko agenga amarushanwa yayo notamili rya Confederation Cup bayisunge no kuvanga ibyo binyuze mu mategeko biraza no kumvikana sibyo ndahamya nanashidikanya ko na Ferwafa mu byo CAF iribuze kubabwira mu biganiro bagirana iyo mikino muyinyuze kuri televiziyo ariko ku butaka bwa bigena none muri wa mujyo kuvuga ngo nihagiraho uwaba ari muri Libya ubu ngubu yabona azabibona ubutaha ariko hano no muzenge afite impungenge kuri tapive a force yo kwikuba muri ibi bintu dushobora gutsindwa mantaruma voilà ndi kibazo mfite dushobora gutsindwa mu mutwe hakiri kare Rayon Sport muri rusange n'abakinnyi bayo bagumye gukonsidera ese ubundi iyo dukinira muri Libya ubundi hari abafana twari dufite none ugasimplifye ikibazo
televiziyo niyo federasiyo wavuga ko byaza gukunda bakayireba ariko abantu ntibarangaza she hazana ingingo ikomeye sibyo televiziyo na feri ya Ferwafa n'abafana sibyo Rayon Sports yo she ntekereza kubiri mu mukino n'importe quel contexte turaza kubimba kuko umutoze ejo yagira ngo n'abanyamakuru bivuga umufana haradahari televiziyo dahari dahari you shouldn't damnike after all nta mufana urimo ariko ni Kigali buriya nta numufana urimo muri Bengazi ntugire ngo ni kimwe nuko nta mufana urimo Kigali urumva uko yayimeze kose ya mugane harimo umufana na avantage de plus rwose umufana n'umukinyo n'avantage de plus n'umukinyo cyo kabiri ariko shecyo cha kuvuga niki Kigali muri stade itarimo umufana ni scenari itandukanye cyane ni Bengazi muri stade irimo umufana cyane biratandukanye cyane omwe nabwo uvuga ngo afazari ako kuka kiwanyeregura kuva oya gabye doya numva twese dutangiye kuri 50-50 nta mfana afite na mfana dufite ni dukine rero kuko ushora kurangarira muri ibi bintu ukananirwa gutegura ekipe yawe neza umukinyaka ananirwa kwitegura neza uwo mwuka w'icyo kintu kikamugeraho kuko kije dakiga kije muri surprise abantu hago bakiga ko cyashobora cyane kuko nejo mu kiganiro n'abanyamakuru ntago nacyo cyemezo cyari kitaraza turaza wenda kumwumva mu kanya mutoza Zerifani kuko cyemezo cyari kitaraza we kuri we aruko ekipe ye yiteguye kandi yizeye ko hari ibyo agomba kuba agira reka mbere yuko tuza kubyinjiramo duhera hanga mikorimo murumva neza zirumva nimbikana neza nta kibazo dufite urakoze cyane ibitego birindwi ni ibitego byinshi cyane ntabwo twateganyaga ko badutsinda ibitego bingana gutya ariko muri realite y'umupira ikipe nka Ghana ikipe ikina igikombe cy'isi itagisiba mu gikombe cy'isi wenda cyetse uyu mwaka itagiyeyo ikipe idashobora kubura muri Coupe d'Afrique ni ikipe ikomeye gyewe nk'umutoza na agency ko ari ikipe ikomeye strategy yari yo kubabuza gukina rero abakinnyi bacu kubera ko yurebye ukurikije vitesse cyangwa se umuvuduko ikipe yari ifite bananiwe gukurikiza consigne nari nabahaye ikindi nanone mwabonye ko Ghana ntago yakinishije imbaraga nyinshi ahubwo yakinishije mu mutwe biriya rero ntago ari ibintu bigira muri equipe nationale ahubwo ni ibintu umukinnyi aba yarize kuva mu bwana bwe step by step kugira ngo abashe kugira ubwenge bugeze hariya mwabonye ko bafite abakobwa babakobwa tujya tuvuga yuko bashobora kuba bafite n'amahormone y'abagabo mwabonye ko n'abakobwa basa menda kumera nk'abagabo rero na iyo urebye nk'ibitego bibiri bya mbere badutsinze babidutsinze kubera ko abana bagize ubwoba meme no muri échauffement abatoza bavuye kubakoresha échauffement bambwiye yuko abana bagize ubwoba cyane muri échauffement muri vestiaire ngerageza kubakaruma ngerageza kuba motiva ariko bakigera mu kibuga nk'ibitego bibiri bya mbere babatsinze byari iby'ubwoba umuntu yavuga ko birangiye retura rugo rangiza umuhango ntago tuzajya kurangiza umuhango kuko tuzajya gukina n'ubundi kuko tugiye kurangiza umuhango badutsinda ibindi bingana kuriya tugiye gutegura ku buryo tuzakora ibishoboka byose tukagerageza kwitwara neza kurushoko wenda uko twitwaye uyu munsi kubera ko ikipe twayibonye twayibonaga ubundi kuri internete ubu twayiboneye hari icyo tugiye gukora nka staff technique rero kugira ngo tuzagerageze gukina hariya mutoza Grace nyina w'umuntu watozaga ikipe y'igihugu y'abagore ejo bundi kuwa kane ubwo rero ikipe y'igihugu y'u Rwanda yanyagirwaga bikomeye n'ikipe y'igihugu ya Ghana ibitego birindwi byose ku busa niko gutsindwa gukomeye ikipe y'igihugu cyangwa ikipe y'u Rwanda yaboneye mu rugo ibitego birindwi ku busa ubutaka bw'u Rwanda n'eshere yadutsinze umunani murugo ya tu simplement kubijyanye n'urwego
ibyo ntitubigemo sibyo none nari nibuki twatsinzwe itego birindwi ari mu rugo hanze umunani no mu rugo ibirindwi twatsinzwe ibitego birindwi nibyo Djibouti yarayitsinzwe nibyo Nigeria yatsinzwe aho nibo twaramukanye ni rwego turiho urakoze icyo kintu gitindeho sibyo kandi kuzava kuri urwo rwego nuko dukomeza gutsindwa ubutaha ni bitanu ubutaha ni bine kuzageza igihe biba kuri zero niki aho force yuko bagenda bakina aho tubiveho mu mpiki harahangaha kuzamuka urwego dafite uyu nguye igiharahangaha igiharaha ni indangagaciro urumva ni niki ni mivugire urumva niki ni imyitwarire nicyo giharahanga ni ethique voilà ni ethique ethique professionnelle ethique professionnelle c'est ça ce qui est en question ubu sibyo kuko ferwa fa nibyo ubyuvuze byose nibyo wa mwandiki batishimira interview uri mu gihugu toza yatanze urumva uri mu gihugu kiyoborwa na nyakwa president wa Republika Paul Kagame global champion of he for she urumva uri mu gihugu repite mu rwego rw'isi guha uburenganzira umugore presque kurenza abandi ku isi turabyumvikana uri mu gihugu aho feminism philosophy yiganje ndetse turi no mu gihe cy'inkubiri yayo urabyumva uri umugore uri umubyeyi urumva mu magambo yawe ya interview ikenewe cyane y'umutoza umaze gutsindirwa ibitego birindwi ku busa donc ni giye kiri clé utegerejweho you start by ikintu abaharanira uburenganzira bw'umugore banga banarwanya cyitwa body shaming twakinye n'abantu bameze nk'abagabo ubarebe inyuma bameze nk'abagabo you've killed yourself go say grass nzahora mbikubwira iteka iwanye nge kwivuka iyo mpagaze iwanje kwivuka ikabarondo mandebe waba grass bura no kwivuka iwacu yanje kwa grass ntago nsabarande oya urumva ntagari ifute nibiki byari byose ni umuvandimwe kubivuga ni cyaha ni umuvandimwe urumva kubivuga ni cyaha icyo gero urimo uravuga ngo umutoza wa equipe nationale c'est quoi ngira ngo nuko akiza abanyegana ko bazanye abakinnyi batari no wowe kuri waravuga atabakinnyi banje twa arababonye bagira babara dushyira ibintu muri context yabyo ibo butumwa birimo bishaka kuvuga ni iki umutoza wa equipe nationale c'est pas n'importe qui ntago ari igitangaza ko hari umufana ushobora kuba yaravuze nk'ibyo yibereye muri grade si igitangaza but you as one of the national representative muri icyo gikorwa mu yandi magambo ambassadeur w'igihugu aho muri icyo gihe c'était déplacé ibyo ntubitindeho cede ibyo ntubitindeho ntuje kure donc ni nkuko niyo umukinnyi aza kubivuga kuriye byashoboka katazagaruka muri equipe nationale abantu bajye babyumva bose nibazaga ko bose nicyo kintu babwiye umutoza bava kwishyura ikindi mu shaka abantu bumva ni that ambassadorship role bari abantu biswe kubahagarariye igihugu baba bafite mzenge afite ikibazo gikomeye wena uri kumwe na Jado iyo ni point ya Jado kandi ishobora kuba yumvikana ariko ngiye point yange roroshye uvuze ko bakurushije bitwaye before going into anything utikiye ugishaka il faut pas chercher midi à 14 uvuze ko ikipe ya Ghana iri ku rundi rwego yaturushije twatsinzwe biragaragara ko na match yaretu izatugora kurusha abaza bari mu rugo birasaba ko edition zikurikiraho twitegura kurusha turi birasaba ko dukina ku buryo buhora kandi ibyo byose bisaba umuntu ibyo byose she harimo avuga ugiye muri interview yose uyu mubyeyi yarabivuze ugiye muri interview yose ariko no kuvuga ngo byari byoroshye cyane gusobanura ibibaye hariya inyamirambo utirinze ujya muri body shaming language je dora kagese ngiye numva katagomba kuba muri aba kutoza bacu kuko baba bangana kose
mpira maguru niye mpamvu muri imisi mpira maguru niye mpamvu gutsindwa bishakirwa indi mpamvu iri hanze ikibuga kurusha mu kibuga kwera iki ko cyutabara tutaba sportif ase kushindo simshindani tout simplement c'était des places kuko igihara hanga hani tumipigo twumvikane ugiye muri context ya interview ya grace turabyumvikana ukayishyira muri context yayo ibishe harimo asobanura nibyagarutseho uyishyize muri context yayo ariko imvugo yakoresheje umuyoboro yatanze mu bwo butumwa uzara umuyoboro uhita nkuko ferwa filimi bigaragaza somerera tarozo ubuyobozi bwishyira muri kimpira amaguru mu Rwanda buramenyesha ko ibyatangajwe n'umutoza w'ikipe y'igihugu y'abagore kubakina ibikipe y'igihugu y'abagore yagana bigarukiraho nga garukiraho nga si point bavugaga voilà aba bundi morphologie imiterere y'abakinyi bagana ubundi yamuri abagaho iki significa niba ni match international iri mu mategeko ngo bihabanye n'indagaciro zayo yes ubundi yamurebagaho iki yes komeza itangaza urumva bihabanye n'amahame n'indagaciro byishyira hamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda yiga yiga ishyira mu ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ari under CAF CAF under FIFA now turakangurira abanyamuryango ba Ferwafa kwirinda imyitwarire cyangwa imvugo zitavuga ukuri zidafite ishingiro kandi zitari mu bunyamwuga nyuma y'iyi nkubiri nizindi mvugo zijya zibahangaha I expect nabandi kuzandikirwa amatangazo nk'ayo ibyo nicyo nari gusorezaho urumva ibaye kuri grace izi mvugo zitavuga ukuri zihabanye n'ubunyamwuga zirengera murafunguye uzajya ubivuga muzajya muhana kuko hano grace nawo mwatubwire mwana muhanya ariko amakuru avuga ko ejo atazagenda nyuma y'iyi ntuza umunese umunya kuba ko itandukanyije n'undi kibagisigeze niki impamvu zitafite ukuri uwo grace ntibikureba ibyo abakinyi bahagana bari muri nome zabo Ferwafa ishatse kuri gifite nandi yaca nibiki nibiki watsinzwe ubundi tuvugije ukuri ibyo bintu ubundi bifite ishingiro ubundi nibyo umunyamwuga ariko si byo umunyamwuga bigera ku rwego rwo gukura umuntu mu nshingano yararimo hari ni ntuza hari kwirukanwa gakuga mu nshingano nyeka ko buriya uko mbikeka nyereye kuri ya ntero ryo interview ishoko kugeza kuri uwo sidiki iki kibazo baje n'ikizima kurwa mu nshingano wa akomeye kuri yanero ryo hejuru jado wasomye buretse gato buretse sidike sidike hari ibintu amagambo yavuze n'ibyo ni interview umuntu amaze gutsindwa ibitego birindwi arababaye cyangwa bijyagira ku rwego uko umuntu akurwa mu nshingano ze thank you so much sidi nkubwiza ukuri ndabikubwira nk'umunyarwanda nkakubwira nk'umunyarwanda uri mu Rwanda muri 2023 niba hari uzakine nibindi byose hano muri uru Rwanda nuzakine n'indangagaciro muzi iki gihugu kirimo kigenderaho kizwiho mu rwego mpuzamahanga one of them ni agaciro ku mugore ni don't touch umukuru w'igihugu bwa yarabyivugiye ngo ku mugore muri uru Rwanda ni don't touch niwe wabyivugiye ku rwego n'indira s'il vous plaît iri anteruro ya mbere ubundi ni imugarika amahirwe nuko yabivuze mu kinyarwanda bikaba binakemukiye hano iwacu mu Rwanda iyaza kuba ari interview yatanze mu cyongereza nibwo wari bubibona reba hari yaraniruro ubuyobozi bw'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda buramenyesha ko ibyatangajwe n'umutoza kuri cya Sidiki w'ikipe y'igihugu y'abagore kubakinnyi b'ikipe y'igihugu y'abagore yagana kukiganijemo se yagana byakubwiraga wabyumvise kukiganijemo muri iri tangazo yani harakantu kabaye ka accroché hari ikibazo cyabayeho mu mvugo yawe paraport adversaire est-ce que ariko mu ariko nibyo bigera ku rwego gutakaza akazi uretse no gutakaza undi yakoraga kahe akazi ko yaragafite kuko udashobora kumwanikira umwihanangiriza akazi ko yaragafite sibyo nyekiye kako jado returiri muri Ghana sidiki returiri muri Ghana imagine nkiri mvugo yageze muri Ghana ni byiza ko umukobwa na ko umudamu ajya gutoza iyo returu muri Ghana so ni itangazo grace ntago uretse gato reka tujye tugenda tujye mu indani tumenye nibiki byari byo byose sibyo abanyagana na delegation ya Ghana before going back home mbere ko basubiye babinyujije muri interpretation zabo bari kumwe nabo they made sure bakoze ibishoboka ibyo ari byo byose kuye abaferwafa na ministere bumvishe ko bababajwe n'ibyo umutoza equipe nationale yatangaje ibyo bintu ko uwo mutoza ndo wamujyanya he nirashobaga ko ejo bona nabonye mbere yuko bahaguruka basubira iwabo
suye n'urwibutso rwa Kigali bafashe ni numwanyo kureba ndetse bisaba ingufu yaba ministeri na Ferwafa gusiga bababwiye ko ari amagambo y'umuntu ku giti cye ntaho bihuriye nishingano yararimo zo guhagarika abona no ku mafoto nta nubwo ibyo grace wa muganira navuze oya byihore nta kibazo nawe witujyana witujyana muri yosije uramenye witujyana muri ibyo nasije ariko mbajyanye iyo yavuze sini biki none se sibira mwavuga biratangaza uvuye by'abagabo kutubwira ko ngiye gira nshatse kuvuga ibyo kuvuga ngo basa nk'abagabo kumona ku mafoto ari aba sportifs basa nyine ntabwo tubibuye muri yosije amafoto ni amafoto ya nakubwiye ngo sitete tutarumaje ariko tunabivaho tujya kuyinda urabona shidiki Injiniye Herisi muganira akubwiye ngo iki umupira ni tapi vere minota 90 ariko na hanze y'iminota 90 habamo ibindi bikorwa bitandukanye n'umupira kandi bizima aho umupira uri wakinywe aya mafoto ni nyuma y'umukino nejo bo nyuma y'amazi ni ibikorwa by'ibindi bihugu wa karakteri diplomatique wewe rero naguza gukritika morphologie z'abantu abantu baje gukina no hanze y'ikibuga baje kurekonesa ce passé au Rwanda Ferwafa ni tangazo yahagaritse umunyakiraka wayo n'ubundi nta namasezerano yarafite grace yarabitubwiye yari umunyakiraka ariko ibi bintu jado wenda ntibi sinokorosora wabyukaga bigaragaza ni umwuka utari mwiza muri no hari ibindi ako ano kibe cyo ndimo ndeba cyo ndimo ndeba yavugagamo nibindi cyo ndimo ndeba icyo ndimo ndeba ho icyo ndimo ndeba nanashimira nanashimira Ferwafa iyi munsi ndabakirana icyo ndimo ndeba nanashimira Ferwafa nuko ibintu byica etique imigendekere donc imigendekere igusha ku ireme rya sport ibintu bibyica nuko babihagurukiye harimo izo babihagurukiye icyo kintu n'izo mvugo zitameshe nizere ko bibaye champion harimo indirimbo z'abafana reka nguhe urugero nguhe urugero she hari indirimbo imwe iri popira njya numva no muri abana ba interscolaire aha ariho hose rwose ku nzego zose kuva ku rwego rw'abamateri kugera no ku rwego rwa professionnel njya numva mumbwire kubaza indirimbo z'abafana hari indirimbo Sidiki gira ngo bari abakinnyi nta mutoza bagira nuwo bafite abatoza gwikikati bari abakinnyi nta mutoza bafite nuwo bafite abatoza kigori urabyumva kwiki izo zazo zirarimbwa no mu kicuro cy'amajyaje urumva amabaru bari yabakinnyi ikijoro cy'ambere cy'abagabo yes ndi bigiririmba bari yabakinnyi nta mutoza bafite nuwo bafite abatoza kigore ubwo ibyo byajemo hariya mu kwandikirwa ayo matangazo ndakubeshya bwejagura ejo bundi aha ngaha kuri stade Kigali Pele ababwejagura numvishe kandi iriya ndirimbo nge ndayize narayiririmbiwe inkiri hakurya iri narayiririmbiwe rwose iriya yo ndayize kubwejagura ndabize iri yandirimbo bakunzi mwaririmbiye uwitwa Juvenal ejo bundi hariya mumubwira ko abwejagura ikibwejagura ubundi turakiza ahangaha ibyo biraza kujya muri uwo mujyo turakangurira abanyamuryango ba Ferwafa kwirinda imyitwarire cyangwa imvugo zitavuga ukuri aha ese bundi ziranye gutubona zireshya urumva oya kuntu bazitondeye ibi byadutse ahangaha byo kudumbuza birajyamo muri uriya birajyamo muri uriya umusifuzi aratwibye umusifuzi ni umujura urumva umuyobozi cyangwa umutoza iki ibyo by'ubujura iby'ubugambanyi ibyo byose biraza kujyaho sawa akabantu bagiye kuri tapi vere abantu bakwigumiye muri football ni ndangagaciro za zinzwe ugatsindwa ugata ntibibe yuko wenda yavuzwe na grace cyangwa n'undi mutoza wari we wese ariko ngo baferwa afitangiye iki kintu navuga ngo ni move nziza thank you so much tujye kuri icyo kintu harimo rero no kutiga harimo no kutiga nyuma ya reaction ya federation n'inzego zitandukanye z'igihugu kubyo ari byabereye mu Bugesera kuri Saruma I was not expecting casing umwaka utari wanashira en plus dosa rikaba mbi cyane iri implique na grace wahawe amahirwe yo gutoza ikipe y'igihugu y'abagore I was not expecting it. Gusa makuru avuga yuko muri no equipe mu byukuri n'umwuka utari mwiza. Umwuka utari mwiza. Umwuka utari mwiza. Cyane cyane bihere kuri selection mutoza. Dusubire ku isoko. Dusubire ku isoko. Dusubiye ku isoko. Mu byukuri ntekereza ko cyaba icyemezo cyanyuma ubone udashaka kumwexpose. Ubwo udashaka kumushora. Cyaba icyemezo cyanyuma cyo guhagarara se gutoza equipe nationale
yaba gore vis-à-vis antecedaye n'abakinyi bamwe na bamwe izwi byaba birukuru bitaba birukuri ariko ibyo grace yanyuzemo nk'umutoza mwiza igiye yatozaga igice cy'abagore ko ni umutoza mu gice cy'abagore turabyumvikana cyane ufite championa nyinshi by'ubwabyo bituma byanze bikunze na mbere yo guhamagara hari abakinyi bazamwumva n'abatazamwumva notama bo muri generation ikuze turabyumvikana hari igice kimwemera n'igice kitamwemera muri icyo gice cy'abagore therefore no kumwe expose ari nayo mpamvu sintekereza ko nawe ku ruhande rwe kuba ubu kariyeri yarayo yarayijyanye cyane cyane muri development burya development ikiza cyane n'umukozi wa Paris Saint-Germain Academy akaba umunyakira ka mu kipe y'igihugu turabyumvikana ntekereza ko c'était pas par hasard kuko nta equipe nimwe muri premier division ya hano y'abagore grâce à tatos ibyo tubyumvikana ariko yihitemo kwigira muri development hariye no kubera iki mu byukuri kiriya gice cye yabayemo cyakariye yo gutoza parti y'abagore ahangaha ya isize harimo some controversies zatuma ngo iyo umuhaye iyo nshingano yo kuyobora equipe nationale hari bamwe bumutesha kuko bamwe barabyumva abandi bakabihakana kandi still muri cya gice cya ruhago y'abagore no wanda nakantu kose azavugiramo hariya ingendo zose azakora imitoreze yose azagira nibiki byose babiri under high roof byose babireberwa cyane rwo babishyirwa kwitara ni umuntu ushungurwa gushungurwa ari ngombwa n'atari ngombwa nahuye n'umwe mu bana b'abakobwa bo muri arambira ngo ala lope justement namwe se bite ati izi performance zanyu bitego ati erega umutoza wacu atumaha aselectiona bazi kurusha abashoboye uribaza iyo statement ndambwaga ko se ntibyaho byihurira naho byahurira yuko n'undi atari umutozo uhoraho urumunyakiraka yatuma habazi buretse gato kurusha abashoboye buretse gato nkumvisha nimba nashaka kujya gukina muri Ghana gatsindwa tugatsindwa ya wasanga arahantu nabafasha ariko ngo baritangiriye nikubareka bakabirangiza bonyine ariko nimba ari ahantu nashobora kubafasha nta kibazo ariko hano niho ufite ubuzima bwo nagomba kubimenya kare ntabwo ushobora kuvuga mu cyumweru ngo ndafashe inuzi ibintu ndagiye onindo aya majwi nayahawe n'uyu Eric iri kuramureba mushishije yego uyu mukina kina mu kiciro cya mbere mu Buholandi oya ngaho oya mu kiciro cya mbere mu Buholandi s'il vous plaît ariko aha ngatwara nabyibajije nya muri kimwe dufite umwe mu banyeza mu beza muri Tanzania use ninde wagombye kumenya usi byo mutoza nabajije Eric ndamubaza Eric arambwira ati ngiye nti bitandukanye no mu bagabo Urwanda burugeze kubakini 13 baba professionnels mu burayi mu bagore ndabwira none se federasira bizi nabo batoza bose baba bizi ni ikintu bona badashyiramo ingufu kimwe mu bintu umuntu yasaba ministeri ya sport gukurikirana kuko nayo irabirayireba hanga byatangiye kugeraho noneho federasiyo ubu yashinjwa kwima mahirwe abana b'abanyarwanda kuza gukina igihugu cyabo niho byageze ubu akuzo ubundi jado niho byageze ubu ubundi jado imvugo nk'iyo ngiyo aho abantu batayivuga ni hehe nge kibazo ufite ni kimwe nta nubwo ndi kuvuga ngo byimye abana b'abahigi nge namona hari no kwima abanyarwanda ibyishimo ibyo ndabirebera kuri federasiyo ntaga mbirebera kuri grace cyangwa sinumva kuri federasiyo twumvikane jado sinumva ukuntu abakinyi b'abaprofessionnels baje avuga ari kuvuga ikinyarwanda akubwira ati ngiye hari ikintu nabafasha noneho se wamubashishe yanagusubije icyo wamubashishe mfite amatsiko kurumva yego mwabyumvise neza mfite amatsiko cyane kubera ko ntabwo ushobora kwemera ko nyine byakunda kugira ngo nzaze gukinira igihugu cyanjye byaba ari byiza cyane si uko navuga mu kinyarwanda ariko ubu
byaba ari byiza cyane. Yego mukuru wa musaza wanjye nange arimo akina hano na World Division kandi asigutsinda neza. Ariko mu Kinyarwanda arakibagiwe neza neza. Asikuru nta kintu kivuga mu Kinyarwanda ariko azi Icyongereza uko nabyo byakuba. Abari hanze bo ni benshi umusaza we abari hanze umusaza w'uyu akira mu kiciro cya kabiri mu Buholandi gye cyo ni kwibaza urumva harimo no gutekereza kujya kuri level udashoboye kandi ufite abashoboye bagufasha ni iki kibazo gihari icyo kibazo ndagifite ufite abashoboye kujya kuri iyo level kuyikinamo kujya ujya n'abatabishoboye kandi babishaka kuza kugufasha nta mukini niba ari wisemuze muri Saint-Jean waze mwabonye urabizi neza ko abakinyi ba S Kigali izini z'abakobwa nizi sije wagi imagine yawo urumva zirahari zakamunyira za urabizi ko badashobora guhagarara imbere yawo professionnel bagana ninda hangandwa urabizi ko bidashobora none ubaraye bahanga birindwe byose ninda hangandwa ni crepe urumva hagarwa ni crepe urumva urabizi neza ko udashobora gutsinda abo bantu urajyana abo bantu kuri urwo rugamba niba ari ukubaka equipe nationale twafunguye ku ruhande rumwe yego birashoboka ko biba biri muri responsabilite y'umutoza ariko tutanibagirwa n'imikorere ya federasiyo cyane cyane ashobora kuba yarabifuje grace ahubwo ngiye numva bakambwira ati grace n'umuri interview bagatura urwego rurakomeye ibyo nayo ikiteze yarabivuze urwego buraka yarabivuze aravuga ati niki mu expecting kuri equipe y'igihugu aho abantu bamaze amezi atanu badakina oya mujye ari kuvuga yabivuze ariko sa mu Rwanda niyo bamara niyo bakina buri munsi ari kuri urwo rwego urumva ndakubaza abo mu Rwanda niyo bakina buri munsi ari kuri urwo rwego bref ahubwo ngiye rero kumva uvuga ati ariko hari na foro tutabonye artist ya wenda aho ngaho nabo birumvika hi yari kumbwira yuko uvuga ati urwego abantu bari gukina aho twega ntabwo tururiho biragaragara ko ubuta dushura kwikora ku bakinyi bacu barahari twagiye dukora ama contact afazari byo ngiye ariko yabikora ryararahari afite uwo mwanya numunyakiraka yarakubwiye ati ngende umunyakiraka oya ariko ikiraka nago reba ibyagana ntibikure wowe ibi byawe numunya ahubwo vuga kagaruka kuri cyakindi wa wundi wicaye mu kindi cyumba witwa DTN nicyo amufashije kandi ari mari niki DTN niki direction technique irimo iramufasha kugira ngo nabo ngabo bose bari hirya no hino babe babasha kubona grosso modo iyi ngewe nago byantungura ibimo byabera muri football feminine n'urwego ruraho ngaho nibyo tumaze igihe kinini cyane turuvuga bigaragara ko gutera imbere kuzamuka urwego biracyarakaze gakomeye haracyakaze gakomeye erega batwinjije muri technique ntaga ariyo turi hubu ntaga ariyo turi Desirita zari kuri technique turavuga ibyavuye mu kibuga kuri technique Desiritayo nicyo kirinda uyu mutoza zari yari tegana yadushyize mu mwanya wacu imaze kudushyira mu mwanya wacu maze iminsi bana dushyira mu mwanya icyambere nk'intero grace yahereye hahanga kikwireka ko rimwe na rimwe hari nibintu ministeri na Ferwafa badukoresha ubundi biri anti-sportif Jose lo dire anti-sportif ekipe y'abantu ekipe y'igihugu yivuye muri champion imaza meza 5 idakina iyi ekipe ibahite iyo ekipe uwo utumye iki grace termi ibyo bintu bimbwiye technique ma binshire kumeza hano Eric bimbwiye jewe technique man no kubwira abantu ukabwira bakafu kutaraba tayari bigutwaye iki Niba umaze amezi atanga champion ufite equipe nationale ya ubizi ko ntahandi yashinjuritse kuri champion kwabwira abantu gutarita ya byakunaniye kwiyambaza abo baprofessionnel ufite barimo bakina hanga urajya gukora iki uramutse uvuze uti ntago ndita yari bitwaye iki ukabanza ukita ubu ngubu bakakanya ntiyavuga ko ari tayari kandi match ya mbere yakinye kandi agiye kujyaho furusi zirenga miliyoni 100 washize mu cyoroshye kandi icyoroshye ni ugutangiza shampiyona izo furusi ukazishyiramo muri kampu zitegura ababashiki bacu bakagera ku rwego ukabaha imikino zikanakura no gushaka nabo babinasiyona buye ni n'abanyarwanda sumva se ngo kwambara ngo ndota nikina muri premier division mu Buholandi ese waruzi ko Hollande ariyo champion d'Europe mbere ya Angleterre ngo ndota nibona uziko abahorande bafite amakipe y'abagore akomeye bitozana n'abagabo abana babo ndetse wanakubwira ko meilleur entraîneur kuko bavuga ngo entraîneur avec et à la fin
muri football famine ni ntuze ni numuhorandi utoza bongereza Wigman ngo nimusobanure ukuntu ibyo mbonye ngo urugendo rujya muri Ghana bazagendesha yego miliyoni 236 miliyoni 236 iyo furusira irahiye ikibije neza kutiteguye utapigwa sa urabije neza kugiye kwishyura ntago wakwishyura 27 furusi ziko nta furusi mu Rwanda muri sport hanibuze furusi irahari akora bura mu gitwe cyane gihaje uvuze mu gihanga byinshi ni mu bihanga cyane kwa furusi irahari satanu mu masegonda make ziruzura tugaruke mu kanya hamwe na Airtel yakuzaniye rero 4G yayo yihariye koresha 4G uve kuri 3G kuko igiciro kiracyari cya 3G kandi koresha 4G
5 zirenze minota 11 muri studio za BNB twizere ko rero mu meze neza weekend ubwo nabantu muri gahunda zitandukanye murimo turahari kugira ngo turusheho kutuma gahunda murimo zimera neza cyane abari mu rugo namwe rero ubwo tubasuhuze abadafite akazi abadukurikira bari mu kazi nabo tubabwira ati rero mukomeze mugubwe neza cyane turacyari mu kiganiro plateau turimo turaganira ku ngingo zitandukanye tuzihari mu mikino muri rusange nyuma y'ikipe y'igihugu y'abagore rero ya Ferwafa yamaze guhagarika uwari umutoza wabo mu mukino ubanza Grace nyina w'umuntu bivuvikana ko ino ikipe irahaguruka ku munsi wejo ku cyumweru mu gitondo berekeza mu gihugu cya Ghana bagiye gusubira cyangwa kwishyura imikino umukino ubanza banyagiye mu bitego 7 ikipe rero iratwarwa n'umutoza wungirije cyangwa ari wungirije nyina w'umuntu Grace niwe uza kumanukana rero ikipe hari ya Accra kwa kabiri bagakina umukino wo kwishyura kwanda rero ubwo twabifuriza kugubwa neza no n'urugendo rwiza kuko byo kwagira ngo bagende bishyure bino bitego byo byaba ari ukubeshya cyangwa byaba ari kusaba bidashoboka no kubifuriza kugira urugendo rwiza hamwe rero n'abafatanya bikorwa bacu nabo turi kumwe harimo Tactical Limited Tactical Limited navuga ngo ni iduka rikomeye cyane ricuruza ibikoresho bitandukanye byo mu magaraje by'abatekinisiye banyuranye hari ya ku Kinamba niho iri duka riherereye Tactical Limited bakubwira ko bafite amamashini atandukanye bafite amapompe y'amazi amapompe y'amazi y'amavuta n'ibindi bikoresho bitandukanye by'abatekinisiye ubwo ndabamba mvuga amagaraje akomeye akeneye ibikoresho bafite amaposta soudé bafite amachargeur de batterie bafite amabaguette y'ubwoko bwose ibi byose rero bisanga muri Tactical Limited hari ya ku Kinamba Isano House niho bakorera bakubwira ko bagiye mu gihugu cy'Ubutaliyani mu nganda zabo zikomeye bajya gushakayo rero ibi bikoresho bajya mu ruganda rwa Terwin bazana amaposta soudé amachargeur de batterie amabaguette bajya mu rwitwa Mercube bazana amapompe de graissage bajya mu rwitwa pedrole bazana amapompe y'amazi bakuzana n'ibikoresho byose by'ubwirinzi ku mashantiye atandukanye bafitemo n'inkweto imyenda amagama amajire abanga rero mu basangano ku Kinamba bahamagara kuri 086 6639 3081 cyangwa 086 7484 5985 babita rero Tactical Limited hari ya Isano House ku Kinamba niho bakorera turi kumwe kandi birumvikana na Dreams Computers Limited Dreams Computers ni amangazini nayo mu mujyi wa Kigali atugezaho za mudasobwa zigezweho kandi za original ukeneye nawe mudasobwa yaba imwe cyangwa nyinshi bitewe n'izo mukeneye gukoresha barangire mu ahanga bitwa muri Dreams Computers Limited hariya mu mujyi rwagati imbere ya Tedemir kuko abangaba bakorera hariya ruguru ya Chic ngwino rero ibyo ukeneye byose urabisangamo ibikoresho bitandukanye muri Dreams Computers Limited hariya rero mu nzu yitwa Tropical Plaza ni nzu iri imbere ya Chic imbere ya Tedemir ruguru gato ya Chic ukeneye kubahamagara hamagara 0784 3 1 3 5 cyangwa 0788 5 2 2 5 aba ngaba rero babita Dreams Computers Limited hamwe na Rwanda Form buryo utabyamye neza ngo uruhuke neza ntibyatuma ubyuka neza ngo ujye gushaka ubundi buzima cyangwa ikindi cyagutunga nuko baryamye neza kandi baryamye neza nuko waryamye kuri matera nziza cyane guha umudendezo wo kuruhuka ni matera rero ya Rwanda Form ikorwa n'uru ruganda ni matera ikomeye kandi ihendutse hano mu Rwanda bamaze imyaka irenga 40 bakorera abanyarwanda matera nawe rero utaragira amahirwe yo kuryama kuri matera navuga ko ari igihombo gikomeye cyane kuko ni matera nziza cyane Rwanda Form barakubwira tukeneye rero izi matera ese wabukeneye guhagarara Rwanda Form hirya no hino na ukaba umudira wayo amagara 0788 7 6 61 cyangwa 0788 7 3 5 3 2 ushaka no kuyigura waca no kuri website ya Rwanda Form ni www.rwandaform.com kugurira kuri website habari igabanyirizwa ndetse n'izindi avantage zitandukanye kuko ubaguriye kuri website yabo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga barahari bitwa Rwanda Form mu bara ryabo ry'umuhondo
kandi mu agent wa Rwanda Form nta yindi matera iba mu duka ryuretse matera ya Rwanda Form. Le paradis du matera rero ni Rwanda Form, abangaba rero bamaze nabo kwandika izina rikomeye mu byukuri kuri mu gukorera abanyarwanda matera zikomeye. Abaganaga i laboratoire y'u Rwanda bimenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera, ubu bamenye yuko bazajya bagana ikigo cy'u Rwanda cy'ibimenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga mu butabera RFI. Service atangwaga na laboratoire zizakomeza gutangwa kinyamwuga, ubunyabungamugayo no kutabogama bikomeza kuranga imitangire service yabo. Kuva ku rwego rwa laboratoire bakaba ikigo cy'u Rwanda cy'ibimenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera RFI, n'izindi baraga zo gutanga serivisi nziza ndetse no kuba ku ruhembe rw'ibindi bigo mpuzamahanga. Ikigo cy'u Rwanda cy'ibimenyetso bishingiye ku bumenyi n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera gikorera Kacyiru imbere ya polisi y'u Rwanda. Bahamagare kuri nimero yabo itishyurwa 46 36. Abangaba rero umva ko bateye intambwe bavuye kuri laboratoire, ubu ni ikigo cy'u Rwanda cy'ibimenyetso n'ubuhanga bikoreshwa mu butabera RFI. Bose rero n'abafatanyabikorwa bacu tubashimire cyane, abo tubana harimo Rema na yumvishe no kubungabunga ibidukikije no kurinda ikirere dutuyemo, kuko uyu mwuka duhumeka iyo wangiritse utera ibibazo byinshi. Isi ifite there is harakanda isi ifite kihindagurika ry'ikirere, climate change. Turabifite rero, burumwe biramureba ku rwego rwe, burumwe biramureba ku rwego rwe. Ngirango barabibona izuba rirarasa ku bantu, abantu bakitaba Imana, imvura yaba yaje bakitaba Imana bwikube kabiri. Bizagera aho ngaho nta gihe na kimwe mu bihe by'ikirere bitubera byiza, ifoke burumwe wese agomba kubyumva. Byongera ngo ni ibintu byumvikana CD. Kandi ugasanga byinshi ritwe tubigira mu ruhare. Of course. Batwika ibintu, amashyamba uratemagura uko ushaka. Ibimodoka biratumura ibyotsi, ntushaka kubigabanya, abantu bakabikubwira ati imodoka ni yanjye. Ariko ejo n'ejo bundi ugasanga ingaruka iyo zije twese tuzigiraho ziradukusanya twese. Hanyuma rero CD rero tumenyesha abantu ko ku munsi w'ejo turasubira igikondo, buriya nabibonye. Kumunsi w'ejo turasubira igikondo kuri Derby. Turasubira igikondo kuri Northern London Derby ndetse entre guillemets. Njyewe ntago ndi mu bantu batakaje icyizere ko match ya Lyon Sport na Irihirare itazagaragara kuri televiziyo, kuko ntago mbyumva abarimo kwica amategeko abantu kutajya muri stade ibyo byakumvikana. Ariko no kubuza hano ku butaka bw'imbere mu gihugu abantu kureba iyo match, ibyo byo ntago bubasha buri muri Irihirare. Ibyo ni bya CAF. Icyumvirizo cya nyuma rwose Ferwafa nicyo kintu kihangayikishije ubu, iri mu biganiro niba biri mu mategeko ngira ngo bagombye iri mu biganiro kandi ibintu biri mu mategeko. Ubwo rero Susan Tandy entre guillemets igiye iyo match yabibonetse saa 12 nayo turayirebera hariya. Ejo byaba ari sawa cyane nyuma no Fernandabi. Hanyuma ntago birangirira aho rirega, ntago biri burangirira aho. Nanone igikondo Marseille yasuye Paris Saint-Germain nabyo tuzareba. Si byo gusa, hari na ntuza na Madrid Derby, Atletico yakirere ya bayita El Derby. Wow, yego kanyenyerera kurashyerekana none karimo induru nyinshi. Urumva karimo induru nyinshi ku munsi w'ejo yo na Real Madrid nizo zizerekanwa zifite neve no maduteganya ko ziri hagati yo kuva saa 8 z'amanywa kugera isatanu z'ijoro. Ubona abafana ba Marseille na ba Real nibo bakwiye kuba binjira mbere bakanicara mu mutuzo ntangere rwose, kuko nizo nyenyeri ebyiri zaba ziri hari igikondo. Twegera Marseille na Nande yari nta kindi fan fest yabimaze. Nibi birori nk'ibyo ngibyo bitabaye ntago biri bukunde. Ndatekereza ko mukanya muri systeme baza gushyiramo ama tike yajyanye nabyo. Marseille nayo kuko ugiye kwigiranya na Real, kuko si nyenyeri, se nifite nyenyeri nubwo iturusha nyenyeri nyinshi. Real se nayo ni nyenyeri. Ejo igikondo Marseille na Real nizo zizaza zifite nyenyeri, zinjire mbere zicare mbere. Real ntago ari inyenyeri, akavagara ikinyenyeri. Oya, ntago ariko babyita ntacyo ariko. Aha, ubwinshi bw'inyenyeri babyita ngo iki? Akavagara ikinyenyeri babyita ngo iki? Nawe uyu mugoro uyu mugoro
wowe oya baza umukuru ari banza umukuru ba okreka duhere mu gifaransa baso mu gifaransa ni iki galaxy no galaxy yeah mu kinyarwanda ah ne kibazo ndaza kwigisha kinyarwanda hanga tubwire uruhumbira jana hechi Narirashye. Uruhumbira jana. Uruki? Uruhumbira jana. Uruhumbira. Inyengeri zare ari nuruhumbira jana. Nuruhumbira jana ziriya. Imwe. Imwe. Regira ari nazimya yabaye Black Star. Kuyizimya. Yabaye Black Star. Urayizimiriza iki? Imwe nakantu kari hirya hari. Yabaye nkimwe muri ganane. Yabaye Black Star. Uyizimiriza. None wari muri urigiranya na ruhumbira. Ntacyo. Niwo ngo imbere yuko ajya kuri ruhumbira ahereye kuri imwe. Ntiyahereye kuri imwe se. Wena iyo imwe. Abatarayibwira se. Arioze. Sidika kimyaka bikwemera kumenya kinyarwanda biti. Abatarayigira. Ejo jari kera arimo kubwira ati uzi cyarabo. Ngo nkushyire mu gadamu. Mu gadamu zaramukira cyo we bari bari kumwe byaramuraniranira. Ngo twaganira ngo bike bike. Oya twaganira bike. Twayishwaye. Twaganira bike bike. We bari bari kumwe yaramunyohererezaho. Yego. Yabata bari kumwe na Zerifani. None se kuri kinyarwanda ari ikibazo. Ariko ari kubanza umukuru reze urabanza ku. Kandi kinyarwanda. Furusi icyarabu. Furusi. Ubwo urumva rero ko ku munsi wejo gahunda irabonetse twigire igikondo saa 9 hakiri kare cyane twirebera North London Derby. Yego. Arsenal ngurira rwose bisoze turuhukeho gatoya. Mwapere nayo itararibye ribe rya kibombo daryatse. Muvarimwe kibombode na waryatse ko atara ntiryaka ata nta wundi uryatse hari kirye ntiyaryatse niwe wenyine uryaka njya nibaza yarwaye cyagenda gute niwe ucana itara ryari ya kwa mwapere cyane shado baraziranye ntago match ntiyatera hari furusta atayibonye kugira ngo mazutu ibituro nari imashini yati kandi yo amuhaye ibyangombwa byose nako kwa service noze dushimire cyane umujyi wa Kigali cyane arakoze service binoze cyane umutekano cyane nibyo ngibyo rero muri rusange reka twinjire rero kuri wa mugani kuri uwo mukino ni ku munsi wejo information ku munsi wejo zarakwirakwiye hirya no hino yuko ino ekipe yamaze kugera i Kigali kwa yageze kwa kane mu rukerera ekipe ya El Hilal Benghazi baraza rero Kigali banakoreye n'imyitozo mwapere n'uyu munsi nejo bazakora imyitozo iri official mwapere muri rusange kugira ngo bamenyere bari hano kugeza itariki ya 30 ejo ejo cyangwa uyu munsi matches ku cyumweru none se ejo ni rya nibyo uyu munsi rwo bafite imyitozo official bafite imyitozo official cyangwa mu mubiri wawe harimo kati Katia urumva Sidike yicaye hariya mu biro bahari mu kati. Eh none soshaka kugira Katini wende anambaye. Kati se tenkane anto. Akati ari muzima meze neze jo baramubwiye ati ahantu wicaye. Nta bintu ufite ati oya. Sidike ni uruhumbira. Uyu munsi yahageze kare. Munsi. So yari irari rero. Singaho amafoto yawe. Yego bakoreye mwapire. Bakoreye mwapire, bakoreye mwapire. Amategeko ubundi abemerera intuzo. Abemerera by the way barahitoreza sahabu ubundi ubu sahabu itwe turi butire urumva Rayon Sport ahubwo nitira imyitozo uyu munsi cyane barahari rero birumvikana niyo mpamvu inkuru rero yabaye iyo kimomo ku munsi wejo nyuma yo kafi babwiriye yuko nibyo bemerewe kuri umukino bazawukina nta mufana uhari ni ku bushake bwabo wa mugani ndetse binagendanye na situation ibafite hari ya iwabo mu gihugu cya Libya bo batatifuza gukomeza gukina umukino hari abafana kandi n'igihugu cyabo kikiri mu cyunamo cy'ababo n'ubu munsi bagishakisha abantu benshi baburi birengero nyuma y'ira nkubiri Daniel yaciye muri kirya gice cy'amajyaruguru y'umugabane wa Afrika bo kuri bo niko babyifuza babibona yuko bakina mu by'ukuri nta mufana uhari kuri iki cyumweru saa 12 kandi CAF yamaze kubiha umugisha ibyo wenda byamaze kuba actualité mu kibuga ni mukino wa mbere ugiye guhuza ama equipe yombi mu ruhererekane rw'imikino ibiri bagomba gukinira kuri kino kibuga cyari ya Inyamirambo ku munsi wejo umutoza wa Rayon Sport yaganiriye n'itangazamakuru ababwira imyiteguro y'ino equipe ku va Rayon Sport ivuye mu gihugu cya Libya ku wa mbere kuri iki cyumweru cyumweru gishize batangira imyitozo kuri uyu wa kabiri muri iki cyumweru nyuma y'ikiruhuko cy'umunsi umwe yahaye abakinnyi yarabaganirije rero mugezi wacu Samir yari mu kiganiro n'abanyamakuru ku munsi wejo reka twumve muri bimwe umutoza yagarutseho cyane cyane kuri uyu mukino
n'imyiteguro muri rusange ya Lyon Sport mbere yo gucakira n'ikipe yo mu gihugu cya Libya. Tous les joueurs sont présents, donc toute l'équipe est présente. On a un groupe riche. Abakinnyi bacu bose bariteguye. Tabizi ko dufite abakinnyi beza bamaze kumenyera, dufite abakinnyi bakiri bato, dufite n'abakinnyi bafite experience yo kuba bahangana ku mikino yo ku rwego nka ruriya. Abakinnyi bose bariteguye uretse Youssef Tari wajyanye natwe I Benghazi, ariko abandi bakinnyi bose bariteguye kandi biteguye kwitwara neza. Twagiye I Benghazi twiteguye gukina, gusa ntabwo byagenze neza. Twari dufite amahitamo abiri, kuba twabatera amaga cyangwa se kuba twakina imikino ibiri. Hano twabahaye amahirwe, tugomba gukinira hano imbere y'abafana bacu. Turiteguye neza kandi tugomba kwitwara neza kugira ngo ekipe yacu nayo ikomeze kugira gutera imbere. Gukinira mu rugo imbere y'abafana bacu ku kirere tumenyereye, imbere y'abafana bacu ku bwatsi tumenyeranye n'ikibuga tuzi neza, turabizi neza ko tugomba kwitwara neza kandi tugashimisha abafana n'abakunzi bacu. Mu by'ukuri ikipe tuzakina ni ekipe nziza, ni ekipe nziza cyane, ifite umutoza mwiza maze igiye muri ekipe. Baguze abakinnyi bari hagati y'abatandatu n'umunani beza, bafite karite nziza. Tugomba kwitwara neza, turabizi neza ko ari ekipe ikomeye, nta kujenjeka. Tugomba gukina kandi tubizi neza ko dukina n'ikipe ikomeye. Igihari dufite amahirwe yo kuba Rayon Sports ariyo kipe ikunzwe mu gihugu cyacu. Gukina imbere y'abafana bacu turabizi neza ko bazadusunika, bazasunika kugira ngo tubone intsinzi. Buri kintu cyose kirakora kugira ngo utsinde umukino, si karite nziza gusa, ahubwo n'abafana nabo ni kimwe mu bigufasha kugira ngo witware neza mu mikino nk'iyi ngiyi. Twizeye abafana bacu kandi bazadufasha kwitwara neza. Iyi kipe ni ikipe yatwiteguye neza, ni ekipe yohereje abantu hano bakurikirana ubuzima bwa buri munsi bwa ekipe yacu. Baza kureba imyitozo, bakurikirana amakuru yose avugwa muri ekipe yacu. Gusa twebwe urebye ntago ari ekipe dufite amakuru menshi ahagije, kuko twarebye umukino wayo umwe. Ariko tugomba kwitwara neza, tugomba kwitwara neza kuko turi mu rugo, tugomba kubikora tukabikorera abafana bacu. Icy'ingenzi ni ukubona kalifikasiyo, uko twayibona kose nicyo cy'ingenzi. Twatsinda umukino ubanza, twatsinda kuri penalty. Icy'ingenzi nuko tugomba kubona kalifikasiyo tukajya mu matsinda. Kujya mu matsinda ni ishema ry'igihugu, si rya Rayon Sports gusa, kandi turizera ko abanyarwanda bose bazaba dushyigikiye. Like I say before, we represent Rwanda, we don't represent Rayon Sports. So it's a good opportunity. And when you see this this picture, we go to the group stage, being sports. Umunyatunisia utoza ikipe ya Rayon Sports, Zelfani, mu kiganiro n'abanyamakuru ku munsi w'ejo. Ati turabizi ko ari amateka, n'u Rwanda rugiye gukina, tuzaba duhagarariye u Rwanda si Rayon Sports gusa, ariko mu by'ukuri turabizi ko tugiye gukina n'ikipe yari natwiteguye. Kuri we ku munsi w'ejo nakomeje avuga ati hari n'ama information yacu yagiye asohoka kandi asohowe n'abantu bane imbere mu gihugu. Kuri ino ekipe iratuzi cyane kuko bohereje abayimiseri bakomeye benshi bo kudukurikira no kumenya ibyo turimo turitegura. Umukino nk'uyu urubanza uri mu rugo nibyo, ariko nta n'umufana ufite kuri Rayon Sports Cher, kuri Zerifani na groupe ye muri rusange. N'umukino wagakwiye kuba bakwinjiramo gute, bayitegura gute, kuko ni imikino ibiri nibyo Rayon Sports ihabwa amahirwe kubera ibintu bibiri: gukinira mu rugo, gukina ku kirerizi stade azinu, nibyo nawe amaze kugarukaho. Kumutoza gakwiye gutegura groupe ye gute, malgré izo
situation ziri zimwavantaje cyangwa zimuhaye mayirwe hari imvugo akoresheje ngo ikipe iratuzi cyane yohereje abantu hakirikare mu mikino nkingi inama detail ayi ma detail rero hari giye akora difference ariko ayi ma detail ni byiza kuyamenya hakirikare nikimenyetse ko mwene aya mahikipe arundi rwego amaze kugeraho cyane cyane ko afite n'ubushobozi buriye umuntu kubongaza amakuru yawe ego ukurusha amakuru arakuyobora umuntu kubaza ama detail yawe uburyo ukina n'utundi tuntu turimo amaze kureba imikino ya myinshi buriye ari ikintu abakurusha mugwe wo kwitegura kandi sa fait partie mundi match nkizi ngizi ni imbere y'umukino mu mukino na nyuma y'umukino ubwo rero ni somo ukwiye kubona kuko ahangaha Sidik turi kuvuga ku mukino ku mikino ibiri minota 90 ikarifia ikipe mu matsinda hari gukora ayo mateka tena ni kuyo gukora iyo furusi iri mu ikafu bako nagine hagari mikino ibiri simple cyane cyane ku mateka Rayon Sport hagari mikino ibiri simple uko urumva iyo mugiye iyo giye mu matsinda hejuri yo furusi imagine mikino itatu mwakirira mu rugo amafaranga mwinjiza nabwo safi parti y'ibyiyongera mukazongera iri ya campaign mwagezemo mukazongera gutangirira nkaha ngaha nanone ubwo urumva ange irimo ubwo rero bari ya rero uburemere bw'icyo kintu warabufite bajya muri ibyo bintu muri ama detail rimwe mvuga ngo birasaba beaucoup plus de concentration umutoza ari kintu abavuza aho ngaho kuko sinzi niba Zerifani yari yari imikino itatu iri ya ekipe keso sa officier wa Mikar simbizi maybe kuko ndi kukubwira icyo kintu kikunda kutugonga hano mu Rwanda cyane abatoza benshi bakunda kukigaruka hano mu Rwanda cyane karatuzi wo dukina ratuzi reka ngo urugero bakarenza batari abantu hano batanga makuru no nakarikese icyo giye parabongo nagatanga makuru wese wagiye ugakoresha abahariya nawe bakaguha makuru bakaguha yo makuru bitwaye iki kuko uribuka hari match ya Esi Kigali yeruka gukina na DSMP urabyibuka nk'umutoza Eric yavuze ko nta makuru yari afite biye ikipe kandi twarayibonye ko ikipe yaragera mu gora match arahaga match ri turakora match ri turunziza ati yonze kubona match kuri uryo bakena byari kuba byiza yerega n'umutoza wa Pierre yavuze kuri Gadidika nta makuru ahagijwe dufite kuri ino ekipe donc nukwagura nukwagura imipa hanze y'igihugu kugira ngo abantu bagire iyo network ya kugira ngo bashe kubona makuru ko ndabyibuka ubwo Rayon Sport iruka gusohoka daire Rayon Sport iruka gusohoka 2019 sibyo ikina na Air Hilal no muri komite nari ndimo kugira ngo tubone amakuru ya Air Hilal icyo gihe turi kumwe na Robertinho byarakazi gakomeye se presque twagiye mu kibuga nta makuru dufite ya ekipe tukubwira ibintu ubona biterwa n'ikibona mwahuye nize mu ngora icyambere ntabwo ekipe zibishyiraho imbaraga ninde ushaka ayo makuru yani umutoza ahabwe direction technique ihabwe ibyo byangombwa bifashe umutoza hanyuma igere nabo ba misere bambuke bagiye n'imipaka koko vuga ngo bahoza amakuru Kinshasa bahoza amakuru muri Sudan urumva bishoboka wanagenda wanakwideplace ubwawe kuko izo karandirize isoka mbere y'ameza ngahe Rayon Sport iziko izakira ndiye ekipe mbere y'ameza ngahe ameza habiri Rayon Sport yagombye kuba yarabonye na match bakina na Kakamega eske hari umuntu wa Rayon Sport wideplace umutoza atekitige y'indege cyangwa se direction technique undi muntu agende yirebere match ntabwo turabwo buremerere bw'ibyo ntabwo turabigira kandi sa fait partie y'ibigize nuko nta bushobozi bwabyo dufite cyangwa nuko abantu batabyumva ko atari ubushobozi imyumvire yemyumvire ntabwo iraza kandi birakenewe cyane kugira ngo umenye ngo adversaire akina ati hari ukumurebesha amaso uri mutoza cyangwa se uri yaje cyangwa se uri inde hari no kuba niyo CD imwe ebyiri eshatu wazibonye hakiri kare uzifite yewe hari no kumenya nawe ma detail jean kese yatubwira ngo baratuzi cyane yes bo bari mu kazi ni très important ikindi kuri Yamin Zerifani hari nduru numvise
niba ari ukuri ngo haji yashizwe ku ruhande ibintu nk'iyo ngiyo sinzi ikibazo cyabayeho icyo mbivugira nuko sumwanya niba binahari ko turaza kubaza neza sumwanya wo kuba wakwihuza intwaro yose waba ufite kuri match nk'izi ngizi intwaro yose waba ufite kuri match izi nk'izi ntago ugomba kwisiga kuko iyi ni match ugomba gukora ku buryo uvuga uti nta hantu ngiwe nakwiveba ntacyo ntakoze aho kugira ngo wigabanyirize imbaraga runaka so nkeka ko squad ye yose yagombye kuba yifite et puis muri approach iyi match Esporo match itagira umufana nta kikuba cyacitse no kubona adversaire usanzwe ari umwara wabara wakunda gukora kuri balo cyane je de possession barayigira sibyo wo kugira ngo ngeze fan nkore approach ye kujya kurwanira nayo yo balo peut-être kuri Zerifan yatekereza le transition rapide mu gihe afite bahugira ariko nibyo akina Zerifan nibyo akina yashora guhindura na wamenya amona kwa defensive cyangwa bya namuzi cyangwa kini byashuma nibyo akina kandi ibyo nibyo byamufasha ubone na byamenyereje en block ba avec de arabikina nibyo akina effectivement ngo anafite nabakinye bimwemerera afite akina bahugera abakina bimwemerera yisabiye azi uko abakoresha no kwagira nibiki numuntu ubona udashaka ibintu ntago wategereza kuri Zerifane igitego ngo abantu ngo bakoze kuri tushe ngo 10-15 ngo igitego gikunde kiboneke suka bimeze suko bimeze Rayon Sports ya Zerifane basogonda hagati ya 20-30 ivuye wabigeze iwawe ariko ni byiza bujye kumutoza ufite abakinnyi babimenyereye ukoresha bikagufasha no kuri uru rwego impungenge zo kuba Rayon Sports idaheruka gukina baheruka gukina ku itariki 8 yego bashobora kuba baheruka gukina mbere y'iyi ekipe icyo rwose ntago tuza kugitsindaho nayo ku ruhande rwayo ntago ntago ari byinshi yari maze gukinana cyane n'ibi bizazane byabateye urumva so bose n'abantu mu by'ukuri kwigana birumvikana biribuze kubaho iyi ni Al Hilal yo muri Libya ntago ari yo muri Saudi Arabia cyangwa se Al Ahly yo mu Misiri on the other hand sibyo on the other hand nikimenyimenyi ije isanga Rayon Sports kuri turu ya kabiri yo yakinnye ya mbere nabyumva yo yakinnye turu ya mbere n'amaburaburizo ikenyereye kuri izo match ebyiri zo muri iyo turu ya mbere ariko hari impamvu isanze Rayon Sports muri turu ya kabiri nuko yari exempt kuri turu ya mbere kubera iki yirusha amateka muri iryo rushanwa nicyo bisobanuye yo fete nta kindi now champion wa coupe de la paix champion wa super coupe imikino ya gishuti yabonye uko yari yitwaye muri championnat ibyo byose bikurikiranye ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sports usanga hari abakinnyi ba Rayon Sports mu gihe cy'amezi abiri ashize bari kuri match hagati y'umunani n'icumi cyari nyinshi urumva hagati y'umunani n'icumi wajya kureba ugasanga hari abagize amahirwe yo kuvangamo match zo ku rwego mpuzamahanga mu bihugu byabo yego nabyereka burya ntitukabifata iminenerwe ni ikintu gikomeye cyane safari ya match fitness wajya kureba ugasanga noneho umutoza haba muri Libya n'ahandi wacu mu Rwanda ekipe ye byibura reka mvuge reka ndeke kujyana henshi mvuge ngo ekipe ye ayifite mu myitozo 10 ari hamwe ategura uyu mukino ibiro bituma mvuga ngo ku munsi wejo ku bwanjye ni match y'amakipe abiri yiteguye sans excuse yiteguye igisigaye rero ubwo numwe kurusha undi n'umutoza umwe kwiga undi neza Zerifane mu magambo ye nabaze inshuro byibure nyera yagarutse ku bafana byumvikane ko amaze kumenya ko
imwe mu nkingi za mwamba za Rayon Sports ari umurindi w'abafana bayo. Ya. Je suis désolé, je n'ai pas ufite. Sibyo? Mhm. Je n'ai pas ufite. Kumpamvu zitabaturutseho nawe zitagaturutseho. But ni 50-50. Ariko returuza wafite. Bishaka kuvuga ngo iki? Ejo arasabwa impamvu nitike ibazana kuri match rotour. Kuko ejo bitabaze. Yego. Rotour nta waza. Ejo ni match kuri Zerifani of keeping the hope. Garder l'espoir. Wowe bere kiko kuri match rotour ni mufatanye. Uzasoza ibyo uzakora ku munsi wejo. Nicyo bamusaba. Kukabo nabo. She. Abo nabo mugiye gukina ba Al Hilal. Barabizi kejo bagomba gukora ibishoboka ibyari byo byose kuko match ya kabiri Rayon Sports izabifite gifasha. Barabizi. Kejo bagomba kubaga bakifasha bakishyira muri position yaho Rayon Sports yafashijwe n'imbaga yayo. Ba izasanga bafite inda ya bukuru. Izasanga bafite inda ya bukuru. Rayon Sports se ekipi ifunga sina ekipi nziza muri iki gihugu mu kugarira uko byamerwa ariko kose umuvuno wa no kubona clean sheet ya muri iminsi clean sheet kuri Rayon Sports rwose ni rimwe mu 10 impamvu ni iyihe ikibazo rero iyo gukina imikino nkingi impamvu ni iyihe la philosophie Rayon Sports la philosophie Rayon Sports c'est une philosophie offensive kuko muri iyo mikino vuze na clean sheet nayo mu mikino myinshi Rayon Sports ni imikino y'itatsi igitego on the other hand ku munsi wejo natuma Rayon Sports igitego kurenza ukiza kukinjizwa ntacyo bitwaye muri philosophy offensive ku munsi wejo uri aha ngaha uri mukina kuri 50-50 nta mufana numwe uhari ku munsi wejo kuri Rayon Sports muri Afrika aho igitego cyo hanze kigifite agaciro turabyumvikana gukina bajya gushaka igitego ku munsi wejo ntago ari gitanga ni jambo ryoroshye jado match yejo kuri Rayon gukora resulta nziza kuri Rayon ariko resulta zirimo igitego cya Rayon Sports yego resulta zirimo igitego cya Rayon Sports zagabanya pressure kuri match retour thank you so much ku match retour Rayon Sports mu gita kuze resulta nziza kuko resulta 0-0 sinziza for marque Rayon Sports gutsina igitego gukora resulta nziza kuri match yejo yaba yiyongera amahirwe menshi na fervere y'umufana nibwo ya nibwo ufite nibwo yagira n'imbaraga z'umufana yego so bira nta gitangaza kirimo kuri njyewe akomeje la même philosophie c'est-à-dire faire un bloc bas ugatekereza kuri izo transition sibyo of course bakabana clinique parce que mwene izo match ntabwo zituma mwene your approach ntabwo ituma ubona beaucoup plus d'occasion birakugora yego ariko muribuka par exemple match ya APR par exemple ya super coupe ya super coupe rero sport yabonye imaze kubona igitego cy'ambere muri mitambere mitakari yakoze block bash izemo bawojira hari imbere these spaces zarabonye ziguko APR nayo yashaka gutsinda igitego il faut en profiter rero kuri icyo kintu ifite abakinnyi beza bitwa ba Ruvumbo. Cyitwa buriya Ruvumbo animwe muri PS ituma nibyo bintu bibaho kuko ireka Pablo ikunaga umupira mu mavide ahantu hakomeye cyane. So ifire yo récupération ye ya Majariwa ndetse na Manu nyeka ko bashobora kubanza mu kibuga avec le experience bashobora kurekura umupira kirikare kuwo muntu uri Nefed mu mugongo des espaces zigazaboneka. Gusa nakifuje kubona umukinnyi nka Haji hariya. Haji nawe uri muri guru muri camp. Nicyo kintu cya numvise kitoze yahisemo kumushyiramo ni kibazo z'umutoza. Imesambere ke ngo bagiranye ikibazo ntazi ubwoko bwacyo. Urumva? Ariko yahisemo kuzana Prince Bugingo na Roger abakinnyi batari bagiye no muri Libya. Kuko agira pace. Match nka ziriya. Ariko ufite uyu mugande wa mugande Ojera kandi wa mugande nta nubwo afite mugadame. Ntabwo afite mugadame nta nubwo afite na Yusef. Na Yusef. Sena ari kwigabanyiriza imbaraga. I think mukadamara hari. I think.
Ahari. Genie yaba hari ariko kuri packing order numva nyuma yo safe nashiraho hari. Mumbwira mugadamara. Haji sinamubona. Arukuntu batarame explorata neza muri yo system. Erege bituzabibona, ibituzabibona inshuro nyinshi ijya bakini bo mu Rwanda bamwe muri bo bacyumva ko ushobora guhangara umutozo kamera mu maso ngo mukagira ibyo muvugana biri contre azagushyira hanze rwose. Of course. Icyo kintu nicyo kintu zinzi impamvu kitabavamo. Icyo kintu kandi buriya nuko muzi bya football gusa. Nuko mukurikirana cyane cyane football n'ibiki byari byo byose. Biri mu mutwe abakini bo mu Rwanda ko bazumva ko niba rukubereka kenshi babanatozwa n'abatoza babene gihugu ko birakabije ahubwo za basketball birakabije birakabije dufite abakini bigize nk'abatoza umukino akareba umutoza akumva akareba umuhanga n'ibyashakagirana yego abantu bagira tubagirana utuntu twinshi niwamenya ko tutazi wende ibyo baba barapfuye ubundi umukinyagira n'ikibazo gute n'umutoza ibyo kintu ntago ntago ari cyo sheye akwiye kugirana gute umutoza murambibwira abantu umwuga wo gutoza n'umwuga w'igitugu nabigusubiramo nka nabigusinyira igihugu rero giye guhangara umunyagitugu kana urahangara umunyagitugu mu gihugu cye ari shobuja urumva igihugu cye buriya bwatsiriye equipe ye nibiki byose hariya ni umutoza niwe kuko none ntago equipe yagirwa nibi yagendera ku bitekerezo byinshi ntago aribyo ntago aribyo iyo equipe nayo iyo philosophy sport ntago ishoboka ni ibitekerezo bye mwese mujye inyuma yabyo urajya contre ukumva ko ari ukundi byamera byagenda gute nagize amahirwe kuganira na Bonheur ambwiye ati nge mu kinyarwanda kizima baravuga ngo nzaburumikwe mu yandi magambo kuvuga ngo nzongera ukundi nzaburumikwe nzongera ukundi ni kubera iki ambwiye ati mu gukura no kugira nibiki fa kumenya ngo uyu niwe mutozo hari umurongo we n'uyu tukabuga inyuma atubu yambwiye uko nzajya nko munika n'abakinnyi bandi imbere aho ngera naho ntarengera ati arangije abwira n'abakinnyi ngo communication ye irava ikagera ati mu mumenye uzarebeka igenda ahangaha na defense yange ndi hari imbere hari ikibazo ariko narabimenye ati nzongere ndengere nzaburumikwe urumva nzaburumikwe nano voilà c'est ça icyo kige nyine ukimenye icyo kirimo ahangaha nibiki aho ndi CD cyo kwitwa nzaburumikwe mu bintu by'abandi y'abantu bagiye gusohoka pana kuzana ifuje eh urumva so icyo rero nicyo gihari aho ngaho arahitamo abandi abaza guhitamo nibyo kandi dukunda no kubigarukaho shwaza umutoza nizo iyo zatsinze well and good umukinyi kuba yabo umutoza bakubwira ngo la fin justifie les moyens ikintu nabonye yungutse ikintu nabonye yungutse ubu kingpins babandi wavuga ngo ntuza urutirigongo rwa Rayon Sport iye ararufite CD yararufite muri imikino mpuzamahanga ntago biza kuntungura uyu munyezamu w'umuganda mugira ikize ntago bizantungura ari kintu kino nashaka kukibaza ubafite abatoza abazamu bari ku rwego babanza she amona vinyeka kwa Adolphe ari hejuru thank you so much Adolphe ari hejuru sinzi niba nyumvishije neza ntago bizantungura uko bazakomeza imbere niba ari abakomeza kuzamugirira ikizere kubera iki muri aba bose uko ari batatu urabyumva CD muri aba bose uko ari batatu bose uko ari batatu akinana neza n'abamuri imbere kubarenza antarime ya communication yes ariko ariko mu gufata bavuga ko Adolphe ari hejuru yabo goto ibyo no gufata no kuvuga mugu nyine mu kibuga mukurinda mwizamu ibyo byose ibyo jado impamvu n'ikimenyetso Adolphe muri biriya bihe bonere yabanje mu kibuga Adolphe yarateguraga gusoza nago yarahari yari mu kizamini ariko ahazi byahise binagaragara isabwa confiance no guhita ajya mu kibuga ntago ari igitangaza ntago ari igitangaza Adolphe ni international ndetse ubwo Adolphe bigaragaye ko gashe twikwirwa tujya kure muri bose uko abafite ari batatu urumva Adolphe niwe international urimo uri active rwose icyo ndi tugitindeho ariko mu gukina football iyi football yitwa kwita ngo ni moderne iyo uriya muvandimwe uyu wo mu Bugande ahari uko akina na bagenzi be uko agira n'ibiki byose ubona ifitemo ka maturité par rapport y'abandi
Adolf, rwatubyaye ari kintu yagombye gukoramo rwatubyaye hano mu Rwanda kugira improvement muri za coronel adversaire akajya gushaka rwatubyaye ntagari kesiyo ya capacity ya forme ye nigeze no guhura nawe ndayimubwira ariko kera ko twari tukuzi kujya gushakisha retete adversaire tugatsinda igitego uramibuka ko burya rwatubyaye iyi cane yabereye hano mu Rwanda imi season tumva yararimo witwara nabi wa kini muri Inter ninde Adriano naboze musomesha bonda arimo avuga ati mu buzima bwanje nagize imvune byiri zose zanze gukira mu ndeke nipfire uboneka ari mu masobanuro aramubwira ati imvune zihe ati nigeze kuvunika cheville ndi muri Inter ngarutse ntago nongiye kubona arindiwe ariko byumwe hariko imvune natewe n'urupfu rwa data yo ntizashira urumva so tugarutse mu kibuga rero impamvu nabivugiye kuri ntuza kuri rwatubyaye sinzi wenda kubera ko akiri muto bizamutwara igihe kinini ngo akiri imvune zimusimburanyeho n'ibiki byari byo byose ariko clearly ntago yari yazisohokamo she zigira icyo zivuze kuri capacity yawe umukini cyane cyane kuri bari abakini bari explosive nka rwatubyaye ba confidence kwe kuba wigira bari explosive nka rwatubyaye byanze bikunza arabijera nk'umukino utangiye kuba macuwa arabijera but umubiri no mubiri d'après tout ni imibiri yabo bangasha dutse telefaso nabo babiri imbere y'umunyezamu za gutoranwa imbere yabo rero je dovuga impande impande ubwo ni buryo ni bumoso yego jato ari umukinyi uhitwa Serumogo mu byukuri Serumogo ntabwo aritwa wa mukinyi Serumogo w'ikipe y'igihugu kapiteni wa Kiyovu muri Rayon Sports ubona ko haracyarema ikibazo gikomeye ndetse ahubwo wajya no kureba mu byukuri Jado uritse amazina ubona Didier ari hejuru ni iki kibazo cy'ishuri ikibazo cya Serumogo cyatangiye muri phase rotour ya Kiyovu igiye yasibaga gukina yarangiza akagaruka murumva akagaruka ahagarukiye kugeza n'uyu munsi yatakaje balance umunzani hagati y'umusaruro agomba gutanga mu busatirizi n'umusaruro umureba mu bwugarizi ahantu bikomereye kuri Serumogo ahantu cyo kiroje ndavuze n'ikintu gikomeye muri la phase retour ya Kiyovu ugiye kwanaliza usanga nka match nkesha tuzanyuma ibitego byinshi abantu bose barabimenye ko Serumogo azamuka bagakina umupira hafunga iriya balance cyane n'ono aragiye barangije hahandi ari kibazo cyo kuvuga ngo aragiye barangije hagati n'uno nsige mfite impungengeze en contre en nabwo ubona biri kumugora encontrer ona mwataka araza kumusaka icyo kibari kibazo cy'a confiance rero sasa reka abakini babizi CD ku buryo ubona ko umukini abazi byatakaje n'ibyagize n'icyo bigira ikibazo cy'a confiance ya Rayo weak point iri kuri Serumogo ukareba ko igihe cyose Didi yagiye mu kibuga Didi ubona garuye umutekano hari Didi yamaze mu kibuga kubona garuye umutekano niki ni pression ya Jezi yambaye washo ko afite dinzindi de problème mental je ne sais pas ariko burya muri match nyizi ngizi nta gufata risque ku muntu ufite makabazo amuna vie il est temps de trancher akavuga ati Serumogo banza witekerezeho
Didi ya mu kibuga. Didi ntago arimo aratera umubi. Didi nabonye Ganijuru we yaraje Ganijuru we yavuye. Wowe niwe nyina umwanya. Hakimu yawe menya. Bona ubwo Ganijuru this time mu bintu ngiye najyaga mbona bimugora Jado seze yashize nuko defana na Akiri. Ariko ku defana sigiye mbona ari mwiza. Kudefana umwanya w'isimbura mwiza mwiza. Ganijuru Ganijuru Ganijuru. Yemo na Didi Ganijuru nge na tranche this time arashaka. Ganijuru yahuye n'ikibazo cyaje. Yahuye n'ikibazo cyaje Sion. Ntago akwiviraho yakinaga mbere nguze mu ikipe ya Lyon Sport. Utari wagira match 5 bagushore muri equipe nationale suka abantu bakoze umukino gusa yirwanyeho biza kugeraho rero ugasubiza ibirenge ku butaka iyo usubije ibirenge ku butaka rero urumva usubira kuri le fondamental le fondamental rero harimo ibyo uri muvuga le fondamental technique iyo umukino yamaze guca bugufi byacayutse yatuje nta karitsiye nimwe kimugora nta ukimuhayipinga muri equipe nationale abyumva kazajyamo kubera ko yayikoreye cyane cyane yageze kuri uriya mwanya uriya numwe mu myanya ifite competition cyane iyo byageze muri equipe nationale umva kagomba kukorera urumva asa n'umuntu ibyo byose noneho aho bitarukije n'iminsi ishize uri pause ariko iyo aspe ya mbere ya kabiri Jado biraguye ku footballer wa none gukina yiga tugira ngo ni ibintu byoroshye gukina uri no mu ishuri buri nawe yari mu kizamini no na mbere y'ibizamini agomba kujya ku ishuri erege niho ni aho kujya ku ishuri biragaragara ko iri ya sezo kujya ku ishuri no gukora imyitozo utagira ngo ni ibintu biri fasile nabyo hari igihe bigenda bikobana akazi kanini ariko none uyu maze gusoza wamaze gusoza ikizamini ubumva utuje none ushobora kuba wakina neza niburayi abana barwana na za back biragurana cyane hagati mu kibuga bisa nkaho abenshi barabizi ni bari abarundi babiri na Ruvumbo aba patro babiri na Ruvumbo manu rwose waje akagaragaza urwego se papuro ikipe y'igihugu y'u Burundi muhamagara na Ruvumbo ubona ko mu bintu ya Minzerfane akoze harimo aramugarura condition physique ku Ruvumbo sigeye yanshana iminota 90 ukayibona atukora Ruvumbo Bumva ari gufasha cyane ikipe ya Lyon Sport. Mugadama ari doubtful na Youssef ari doubtful ku munsi wejo. Rwanda rumwe ni Ogera. Urundi ruhande bwo. Nyinyika ko ari obligé kuzakinisha umukinyi nka Arsène. Urwanda rumwe mbona ari obligé gukinisha umukinyi nka Arsène. Agafatanya mu mugongo we na Ganijuru. Kugira ngo byuze niyo ku ruhare bashe gukomera. Nabonye erega mu minsi ishize ngize umwanya wo kureba Zerifane. Ikiza cy'abatoza rero cyane cyane abatoza bari moderne ibyo atekereza urabireba ibyo atekereza urabireba ukavuga uyu muntu uko ameze nuko nguko she mu busatirize bw'uyu muvandimwe kabishwe nawe wamwizaniye mu minsi mike yaramaze no muri filosofi y'umugabo uziko Youssef ari remplaçable ariko mugadamu muri animation y'uyu mugabo ni piyo ikomeye Mukadami yabanje kugira ikibazo cya match fitness ariko biri nko byenda biza. Mu gihe ubona wenda atarakomera cyane au niveau physique afite umukinnyi mwiza uri gucisha bugufi cyane sometimes akamukinisha na lateral gauche. Arsène yamufasha muri ya couloir. Ubwo wakwataka ninde ni Charles Mbare. Of course. Nawe amaze kwandika amanota. Rayon Sports ntabwo ari mbi. Ubona ko haba improvement ku ruhande rw'ubuyobozi kugira ngo byibuze hazimwe amaraso mashya ubwo n'abakinnyi bangaye ibyongereye mu ni benshi cyane cyabura rero n'umufana ku munsi w'ejo naho hari ubwo bagomba kwirwanaho kureba uburyo bazareye uburyo bitwara nta mufana uhari imbere yuko bakira umufana mu kino wo kwishyura reka rero tugaruke mu kanya dufite byinshi byo gukomeza kuganira hano mu kiganiro twamamaze tuze dukomeze kuganira
turi muri studio za BNB FM umwizi turacyari mu kiganiro plateau turacyaganira kuri byinshi cyane cyane kuri uyu mukino w'ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya El Hilal Benghazi utegerejwe kuri iki cyumweru ariko sinibagirwe n'abafatanye bikorwa turi kumwe muri iki kiganiro Winabet turi kumwe haya masaha Winabet nabo bakubwira ati weekend yageze hari mikino myinshi cyane itandukanye ihari muri Winabet wowe utinzwe no kugera gusa muri Winabet n'uko uvuga kuri website yabo kugira ngo ubetting hamwe na Winabet kandi bikobo byiza cyane nuko uba wabanje kwiyandikisha ca kuri website yabo ni wayishatakadomo wina akadomo rwa wiyandikishe then utangire gutega hamwe na Winabet no kumbuga nkoranyambaga hose barahari Instagram Facebook Twitter hose barahari rero nibitwa Winabet utangire rero utega dore ko weekend irimo byinshi imikino kuva kuri uyu wa gatanu kugeza ku wa mbere yewe tuzakomeza no mu cyumweru cyose hamwe na Winabet byose birashoboka Nguko nguko rero ko bimeze simerwa iracyakomeza gushimira cyane abanyarwanda babizeye babanye na simerwa bakoreye bize batuye mu mazi yubakirwe simerwa hose iracyakomeza rero kubashimira muri rusange kukizere kandi babwira yuko izakomeza kubategura kubakorera sima zikomeye mwifashisha mu bwubatsi bwanyu mu kubaka ibikomeye abandi turi kumwe ni Goshen Finance batuzanye rero produit yitwa Tera imbere muganga ni produit yo guteza imbere kuva ku muganga mukuru w'ibitaro kugeza kukora kwa muganga ushinzwe umutekano kugeza nabita ngo ni kumukozi wese ukora kwa muganga bazanye rero inguzanyo baha abakora kwa muganga yitwa injyana n'igihe ni inguzanyo yo kugura imashini zikoreshwa kwa muganga muri laboratoire ikoresho byo muri laboratoire ikugura ibitanda n'izindi mashini zikenerwa kwa muganga bakuzaniye inguzanyo yitwa isanzure ni inguzanyo y'inyubako zo kwa muganga urashaka kwagura inyubako zo kwa muganga kugura inyubako yo kwa muganga gusana inyubako zo kwa muganga kuvugurura inyubako no kongera inyubako zo kwa muganga izi inguzanyo byiri zirareba ba rwiyemeza mirimo bashaka cyangwa bafite ibitaro bafite amaklinika atandukanye bakeneye kuba wakwagura ibitaro bafite n'indi yitwa aguka aguka ni inguzanyo yo kongera igishoro kene kongera igishoro cyo gura imiti kwishyura ubukode bw'igihe kirekire kugura ibikoresho byifashishwa mu kuvura abarwayi nka laboratory suppliers dental suppliers personal protective equipment n'ibindi bikoresho bitandukanye ukene rero iyo nguzanyo nabo barayiguha akaba yindi noneho ireba abakozi yitwa gubwa neza ni inguzanyo igenewe abakozi bakora kwa muganga abakora amavuriro manini dispensaire n'amaclinic abakora muri farumasi abacuruza ibikoresho byo kwa muganga abacuruza imiti n'abacuruza amamashini yo kwa muganga aba bose kugera ku bashinzwe umutekano abaganga abarinda umutekano abakira abarwayi bose bararibwa ni nguzanyo yitwa gubwa neza ku bindi bisobanuro rero ni mwegere Goshen mu byicaro ku cyicaro cyayo gikura ni Iremera hafi ya Lompoe yo ku gisimenti cyangwa no mashami 9 yose ya Goshen mu gihugu hose bahamagari kuri 072-8200-40 cyangwa 072-2830-55 ni nimero muri Goshen ngo rero niyo produit batuzaniye yitwa Tera imbere muganga niko rero bimeze reka rero ubwo dukomeze dusoza wenda kuri uno mukino wa Rayon Sport tubwira abantu ko amatike yageze muri system matike nubwo ndavuga ya fan fest yabarabu yo n'intuza rwose sinze ariko wa mugana yabarabuzwe atarageramo kana abafana bemewe nibyo Rayon Sport yemerewe abantu 25 gusa neza bo nibo bashyira mu matike oya barabaraza kuri visitasi 25 ni lisiti 25 nyamakuru batwemeye nyamakuru ntacyo lisiti ntibibaho n'urutonde batangazaje ubwo n'urutonde tangazaje nawe mo barareba turi kumwe hariya hepfo turi kumwe hariya gikondo abatangazaje barimo barareba uko babigenza se bw'umuntu mu rugo rwe bamuhayisinde umuntu mu rugo rwe bamuhayisinde ntago biza koroyuka ko nejo bundi na El Melek byari induru na Gadidi ka byari induru urabyibuka cyukora bari mu nama y'ibyo byose turimo twibaza aho ngaho ngewe icyo ntafite impungenge nuko icyo numva ntafite impungenge CD singeze magingana batangazaje ntatangaza nishaka mbe nibeshya ariko kuza kwima abanyarwanda aho barebera umukino byo
biribuze kugora aba barabo ko biri mu burenganzira biri mu burenganzira bw'umufana se ko twaborohiye sintekereza ko na FIFA yakwemera ko urumva uburenganzira ntakorwaho bw'uko umuntu afite uburenganzira bwo kureba umupira buza kuvaho totaloma ntabwo bishoboka umupira so udafite abantu utarebwa n'abantu wabumaze ikizi ntacyo bimaze ntacyo byabimaze ntacyo no muri covid twarayirebaga nkaswe ntacyo aho rero niyo mpamva ibiganiro birimo ubu birimo ubu yewe byanakunda ko dutuza kuva muri studio tumenye kivuye cyangwa umwara warashaka kugarika ifirimbi abantu batamureba Yesu uvuga ifirimbi utayivuga se warakubwira ari impamvu ashyira imbere baracyari mu cyunamo nta mpamvu yo gukina bo sibyo twabyanze se kwisi utekereza ifirimbi ifirimbi yo muri ifirimbi shehe ntago ikiri ikibazo ku mugabane wa Afrika none sibwiye ko ifirimbi yo ita bashaze no kuyigarika muri kafu ntihari harabaseseri ba kafu bari muri stades uriya ari umwaseseri n'umusivuza batazi agari ikibazo muri Afrika ntago ikiri ikibazo gikomeye byatangaze wandikaga ry'ifirimbi usurege ifirimbi mu Rwanda si muri Afrika oya barase ni muza mahanga baze nego ravugaga muza mahanga oya barase ubundi yaranyandikiye ngo naramwibasiye Ngiye wakwibasiye kweri ko niwe wamwandikiye se ngiye wanditse kweri ko kutavuga banditse bakuninga ngiye ngiye nasomye ibaruwa banditse ariko ni namushuti wanjye nta mpamvu zo nibyo ngibyo rero kuri uyu mukino w'abafana nibiba ngombwa tukamenya uko bimeze ubwo tuzaba ejo imiryango ifunguye hariya igikondo duhere kuri North London Derby bakora amatike yakiri kare cyane hari mikino hari Classico hari Derby yo mu mujyi wa Madrid hari mikino myinshi cyane rero turi kumwe hariya igikondo kuri Expo Grand twirebera iyo mikino itandukanye kandi abari ahantu heza cyane so ni byo ngibyo rero kuri uyu mukino ndubaza kuvuga ngo amatike muri system ubwo bivuze ngo nakanyenyeri 939 kanyenyeri 3 kanyenyeri rimwe urwego nicyo bisobanuye ubundi nicyo tuba tuvuze iyo tuvuze ngamatikari muri system ndatekereza kubwo Brice Mukanya nacura ibyo acura nibyo bidufasha kubisobanura neza cyane nibyo ngibyo rero twumve rwatubyaye icyo yatangaje captain wa ekipe ya Rayon Sport nawe wari mu kiganiro n'abanyamakuru ku munsi w'ejo yaherekeje umutoza Coach avuze yuko izi match ntabwo zo kujya mu matsinda ari match zisa naho ziba zimeze nka derby ko ndetse by'amatactique cyane bigakoramo cyane ahubwo no makari nayo ikonda muri kubita umwe mu bariteri rekana ko cyo kugira ko nunguriwe wa rwa na wese na kandi na experience yo kugwego n'izamahanga ndo ruta ngo babeshi hagati yanyu wa nyine niba we na ruhumbu n'abandi bakeneye abasinya reka mbivuge gutyo haba hari uburyo nyine ugete icyo kintu ukabona ko cyinshi ukurikije nyine unyine urabisanta nyine uyu mukinnyi mukuru urabibona ko icyo kintu click yarabaye nyine abantu bari muri iyo mode yo kuba bakoramo ikipe ahantu bihereye ntabwo ko bihereye kuri kompana bacu iyo ubona ko abantu bafite inyota yo kongera kwandika amateka ntabwo wicara ngo wumve uri hamwe ni ikintu ugomba gutekereza mu mutwe ni ikintu ugomba kwishima yuko kigomba gukorwa byagana byagunda twagize amahirwe imikino yose igiye kubera inaha ni intwaro navuga ko ni amahirwe ataboneka buri wese twebwe ni icyo kintu tugomba kwitwaza ku bakinnyi ndakeka buri mukinnyi wese izi mace ni mace buri mukinnyi aba yifuza gukina ni mace umuntu aba arota avuga ati ndarota gukina zino mace ni mace zirimo marketing nyinshi mu rugo cya kuze kujya mu matsinda ni ibintu bikomeye harimo price ikomeye cyane kujya mu matsinda donc uba exposed
n'ahandi hantu hose barakureba barushakisha cyo navuga ko kugiti kuri umukinnyi wese kugiti cye ni inzozi kuri umukinnyi. Twirengagije ibivugwa byose twegwe dutatekereza kuri uyu mukino kandi tugomba kwitwara neza twariteguye neza cyane. Ni Captain Rwatubyaye Abdul ku munsi weje mu kiganiro n'abanyamakuru nabo nibandika amateka harya ni yari hari ku matsinda aheruka cyane ntiyongere andika amateka none ubu ngubu hari nka captain bigiye mu mateka ariko Abdul buriya agira ama interview meza ubona kabisa ko yaba professionnel subiza cyane mwiza kumujyana muri conference de presse nkuri azi gusubiza mbona amateka yiri hehe washaka ya indimi zose byiri zishoye zose aragusubiza Abdul Rwatubyaye. Nibyo rero kuba reyo turaza gusohoka muri studio tumenye niba umukino uzagaragara ku mashusho ubwo twese dushoke igikondo tujye kureba no mukino tuzagende kureba no mukino nibiza tusotse muri studio twamenye amakuru yose ariko dusaba n'abazaza kuzaza bambaye igifana nta n'ikibazo no kuza gufanira umuntu zarasohotse nabonye jezi zino kuri promotion Rayon Sports azije kuri promotion kose abantu muze mwambaye igifana kuko abantu bazaba oya nabo baza gufana za Marseille ejo tubabonye nta kibazo bambaye OM ngo za Paris Saint-Germain bambaye amajezi abo barisena ne batotenabo niba bahari rwose abantu n'icyo tubyambara ariko tujye muri Yospi abatarazigurahe niba giye muri Sportland bajye kugura she reka tutangiye tujye muri Esprit ya Sport tubyambarire tunavuge nka ba sportif North London da bio ejo ku munsi weje ndibaza abafana bo bazabahara ari benshi abafana ba Arsenal barahari jezi bemo barazigura Arsenal mu bihe byiza kina n'umukeba navuga ngo rero zaba ari bihe byiza cyane ku bakunzi ba Arsenal nibyo ngibyo kuri uyu mukino mu Rwanda kandi dufite n'umukino w'ikirarane wa championnat uza guhuza ikipe ya Marine n'ikipe ya APR n'imbere gato yuko APR nayo ifata urugendo yerekeza mu gihugu cya Misiri kujya kwishyura abanyamisiri APR na Marine kuri uyu wa gatandatu hariya irubavu Thierry Forge nawe rero ubwo agenda gabanya ibirarane mu birarane afite inkuru nziza muri APR ku mukunzi w'ikipe ya APR ni igaruka rya myugariro Clément nige na Clément muri probable lineup y'ikipe ya APR ashobora no kubanzamo yanashe ntavuga ko kuva Thierry Forge yaza yaratarambona taramukinisha APR imyitozo navuga ngo ni inyongera nziza muri Ligue Centrale kubona Clément nanone kumutoza Thierry deja ngira ngo je no sera gise ka knock yasoza n'umukino wa pyramide asimburwa na prince cyara ukimoni minota APR yarabanje no championnat idafite Benjamin Rukamerune aza kuboneka aza no kugaragaza ubushobozi afite amaze no kwashina match nkeko ziri muri eshatu cyangwa se wendanye Rukamerune akina uyu wari umukino wo kumuruhura Clément rero ngira ngo uyu ni umukino mwiza kuri we this time ngira ngo Thierry Froge afite abakinnyi bane ba defenseur bari mu biganza bye ashobora kugomba guhitamo babiri c'est vrai que uyu nguyu ubona ko Clément kwizina ari hejuru yabo ariko agomba kubikorera niwe ugomba guprova umutoza kugira ngo abe yamutekerezaho byihuza no kwicara kuri bande touche cyangwa se byihuza no kuba yanamujyana iyo ngiyo kuri pyramide kuri match retour ni nkuru nziza rero kumutoza cyane cyane of course no kubafana kuko uyu ni umusore ukiri muto wagize ibibazo by'uburwayi atari imvune yo ku mubiri aza kugeraho anambuka ajya hanze kugira kwivuza abayobozi ba APR babigiramo uruhare runini cyane kugira ngo bamuvuze which is good kuko ni umukinnyi ukiri mutoya haba kuri APR no ku ikipe y'igihugu so Clément araba ari kumwe n'umusore twabonye abashobora Prince
bashobora kuba baza kubanzamo Jado abura ko Thierry Froger arashobora kuza gukora impinduka so impinduka agomba kuzikora impinduka n'uko niwo mukino wa mbere yo kugenda abo hashidikanya aho byanze kunze bagomba kuza kuza Prasidde ninde Prasidde gwa buya gakina nka Centenaire amazi minsi akina ari no kuri bande touche yarahakina yarahakina rwose fite nomba renga Christian kare mu mwanya wa Ruwanga ariko je uremeye kubona umukinyi nka Claude ninjye lateral gauche Claude amazi minsi yaragarutse amazi minsi akora imyitozo amazi minsi ari bande touche je uremeye kuruhura Christian ntararuhuka amona vi kombitekereza bitetere we na mu myitozo kereka niba harabaye kiri cyabiteye gitumye mbona zana Christian nuko atakinye muri national atakinye Christian arakinye na nanye Claude nuza Claude ntago yigeze abone igihe cyo kumukinisha ku buryo yavuga ngo yamugira ready pa rapport ya match iyi match igiye kuza Yewe ni muri target yo kuruhura Christian. Christian amaze kwanisha na match nyinshi. Kuva Thierry yaza nta muntu urakina. Kurwareza rarushya cyane. Claude ariko gukina kuri match ya Etoile de l'Est. Cereka niba harimo ikindi kibazo. Match ya Etoile. Match ya Etoile. Sema ni nyuma bunaye kumuha ningi. Ningi wa muganga. Ariko nisha yimutoza. Shana Christian akeneye. Ni byiza kuruhura Tadeo Rwanga nk'umusantinere. Hari ubwo match ya Mavubi ya Lilian Herero nefo. None yindi match kugeza iki gihe Tadeo Rwanga kumurura ni byiza ninde bakinye bakina na Gasogi hagati ya Claude na Christian ni Christian champion azose oya bakina na Gasogi amical ni Christian toujours ni byinshi Yenge ko kumusubira. Anyway, ntago tuzi Claude ubwo ka. Wena shaka ko ari impamvu. Hanyuma kuruhura Tadeo Rwanga biri. By the way, na championnat amanota 3. Tagira ngo na Mikare. Cristiano Claude ntago ari kinyo ashaka. Prasidde gusimbura Tadeo Rwanga numva ari ikintu cyumvikana. Kuri ngewe Tadeo Rwanga ntago yakwanisha na ziriya match zose. Cyane cyane ko avuye mu kipe y'igihugu yagaruye Picchu, cette fois nk'umutitirere birumvikana Picchu akeneye match fitness. Ramazana amazimisa mukoresha hariya nka pièce maîtresse ikomeye ari amenyereza pe kandi nta mudesova tuvugisha nagara mudesova enterme yo kumva ibyo ashaka gukina yego kuri kipera umupira nitwagira n'abantu kusohora ntiyari yabigeraho ijana ku ijana ariko nta mudesova tactical no niba umuhaye manota kuri pyramide urumva ko amazimisa no kuri police simwakumva impamvu hamukinisha reka dusoze uraza gushiraho Gilbert ni byiza kumukinisha indi match confiance nyeka ko byari bikwiye none no this time ko ari amafoyeriye ari ninde uri ya numero 10 apam na Gilbert nkeka ko ari kintu yagombye gutanta kareba kuko bakamenyerana ariko kumbwira kwashyira toujours abakinyi mbona toujours Gilbert ari hejuru ya baka byanze bikunze ariko na apam nkabona ari hejuru kuno samuhawe aba bafoyeriye abagerageje nyakiye ni test agiye kuba harebe imbere ya Tansio Marine yarivuguruye Tansio Marine yarivuguruye bien sûr na Victor Mbaoma yana anga turi kureba presque si changement tutibagiwe na Petero Mwizamu Pierre wagarutse Petero Mwizamu maciye ya mbere nyeka kuko nuri ya mukongore yamaze kwanshi na match nyinshi ni imbere adversaire mwiza witwa Marine attention déplacement rero nkingiye ku ikipe itegura voyage kujya kuri pyramide bande touche birumvikana ko afite beaucoup de renfort beaucoup plus de solutions bashobora kujya mu gihabaye ikibazo reka turebe ariko izisanjumaza zari zikwiye Pierre ni umukino wa kabiri ko n'umukino wa Gasogi yari yabanjemo bigaragara yuko nawe buhoro buhoro ntago inangiriro zari zagenze neza kuva Thierry yaje ubona ko atakaje umwanya muri rusange barakinaje ku isaha ya 9 nabonye na link bayiduhaye muvandimwe Depay yiduhaye link ubwo ndayibaha ya FIFA muze gukurikira umukino icyo rero abantu bibaza kukira Ramadhan umukinisha hagati cyo cyari kibazo abantu bagombaga kumubaza ko dusanze tuzi ko Ramadhan ari umukinyi ku mpande Thierry Froger umukinisha hagati kubera iki reka twumve icyo yari yasubije umunyamakuru wa BNBFM mwese umubajije ikibazo Ramadhan en fait il est il a Ramadhan mukuri afite ubona afite umuhamagaro wo gukina hagati navuga ko gukina ku ruhande aburi imbaraga zo gukura uwo bahanganye nkuko baka apam na Gilbert babikora akeneye gukora cyane hariye ubona ari umukinnyi wo gukorana n'abandi
mbona hagati ari byiza nta makosa akora afite n'imbaraga zo kurwanira imipira ni byiza kuko twaye dufite ikibazo Ismail yaje atinze kandi ananiwe ni byiza ko dufite abakinnyi bafite ubushobozi bwo gukina aho hose Ismail afite ubushobozi ni nayo mpamvu twazanye rero Ramazani hagati Muramwumva impamvu Sheikh wi horumaze igihe kinini bibaza icyo kibazo ni byiza mutoza kuvuga kugira ngo adusubize ikibazo twatumeze twibaza hari byo avuze Ramazani twaramubonye iri ya saison apere yiruka gutwara igikombe mbere yuko Adiri agenda ni Ramazani wakinaga ahubwo nyuma yaho Ramazani aza kubura aho ya musimbura we agiriyemo Ben Musa kuri bande touche ariko Ramazani ari match de reference yagiye akora nyinshi kuri ya saison notamment match ya APR na Kiyovu urabyubuka huye sibyo hari match yagiye abona match nziza match ya APR na Bugesera tukamubona nk'umufoyeri ndetse yaje no guhamagara mu kipe y'igihugu kuri amwanya aha buriye rero uyu nguyu yahaziye agira ibintu amuhinduyemo ari kintu avuze ngiye nemeranya nawe azi kwambura imipira kuko hagati ubona ko agira iyo intelligence yo kwambura imipira cyane cyane ko Pico atarahari ariko kwambura umupira ni kimwe ariko no kuwukoresha mbona wugumana ariko Baka ntiya namutengushye ariko hari haruguru Baka gasa nkaho ubona ari kwanshina match uko yamusimbuye championnat ya kuri Ben Musa aranabitangira none ko Baka yarakoze yarakoze cyane aziko afite adversaire cyangwa se umukoekipe wo bahanganye ku mwanya po kugeza kuri ubu ngubu byo mutoza musaba yarabikoze sinumva ikintu Thierry Froge icyo giye wamunenga ahubwo no kumenya kujera iyo frustration ya Pichu kuko narayibonye kuri match ya Pyramide Pichu ntiyakinye in minute kandi Pichu ni umukinnyi international nkeka ko n'umunyamahanga waje kugira ngo akine ni Froge nyine yo kujira iyo squad nyine imeze gutyo sitomiriye imyanya ni 3 kandi abakinyi bagera muri 5 6 tutibagiye uko na ruboneka kineye gupostera kuri amwanya ibisobanura atanze ushobora kumwumva kuri iyo parti yo kwambura umupira no kuresha no kumenya uburyo utanga kandi urabona yuko Ramazani marabikora neza kabisa kugeza uyu ngubu hero tasira fasha umwuka mwiza muri APR irafasha kabisa arimo aragerageza Thierry Froge kandi ukabona avec limite akabimezira rwose equipe yazishyira hanze ukabona ne equipe iri bala ifite balance nzima kandi niyo rotation akayikora bona bose bashingira kuri Tadeu Rwanga bo batatu abandi babiri bari imbere ni point de fixation ari muri median ubona ko abandi kandi arabaprotege arabaprotege none aho binjeme yaziyemo byabaye mahwe ya none na Crema wakize avuga ko agiye kubona ibisubizo byinshi cyirutu cyane muri Accentrale ni byiza kumutoza Jadohor umutoza ni byiza kumutoza agira ibisubizo byinshi kuje cyane cyane ubwo kose bitera headache ariko ni ikibazo cyiza Yunus Prince Clément iyo competition irakenerwa reka burya CD iyo competition irakenerwa Kikani wa mugane barushaho kuba bashyiramo ku kabaraga cyane bose barebe rero uko babona no manota 3 y'uyu munsi na adversaire nibyo ku rupapuro ushobora kuvuga ati ni match ya uhapera amahirwe kuko urebye na statistique APR imbere ya Marine mu bibara mu byukuri navuga ko APR ifite statistique nziza imbere y'ino ekipe ya Marine ariko twabonye na Marine nayo ni ekipe ihora buri gihe yiyubaka abakinnyi benshi babagiye yongeyemo integration y'abandi bakinnyi ariko mu byukuri navuga ko kuri Thierry Froge iraza kuba ari match mwereka urwego rw'aba bakinnyi twibutse ko bigeza no kuri match amikare bakinnye nge nabonye Marine yarampaye impression nziza ramforo hari hagati ku musore wavuye muri Etincelles muri Mediane récupération bafite gitego hari ngataka Marine imaze gukina imikino ibiri yonyine nabonye imare za impression nziza ku buryo nkeka ko ntabwo ari voyage yo gutembera harimo akazi ni match
ni match rero uko byagenda kose ubwo kubakunza ibikipe ya IPR ndibaza ubwo bana yiherekeje mbere yuko iza gufata izafata rutema ikirere yerekeza mu gihugu cya Misiri kajya kwishyura ikipe ya Pyramids yiherekeje urubavu waza yerekeza mu Misiri nyeka ko se ceremony ba Chris nabandi bafana batandukanye aho ni ushowe ko wajya ariko nene mu Misiri abafite ubushobozi nabonye aperere rashyizeho n'uburyo bwo kuvuga ati abifana bifuza kuduherekeza mu Misiri tuzabafasha ariko hari n'abantu bamaze kugera yo gutegura match urumva rero nyine eh ni byiza pe uko rwose nabonye bamaze kugera rwose usa neza bageze yose eh aho se ni hehe sirona atari eh rubavu nanyize ni mu Misiri yagakwiye kuba bamubonye ariko bari mu kazi ayo mu kazi eh bari mu kazi ndivuye ho hagati cyane bari mu kazi ndi niba bamumenya abana bari mu kazi anga ariko nimbo bitaka gashyamana arahazi cyane arabaye igihe kinini yarahakoreye ni mu gatsi eh ahubwo narangize ngo advance party yamaze kugerekayira ayo mari tegura sama kipe biri abiri yabereye chairman yes naya ngana naya ni Marine na IPR yarayazi byose bikunda kuba hugira ngo kwa makipe abiri yahura anda umuntu wese wayabereye chairman umuntu yaravuze ati ndaguseze CDK ngiye nuzonyere kumbara muri ibyo bintu byawo abaragiye ako na dodo yabaye chairman wa Rayon Sports na chairman wa police fande dodo yego ntabyibuka se ko nawo nawo nayo afite nayo statistique dizera tatukanye Rayon Sports nibyo yabaye chairman wa Rayon Sports chairman benshi abana chairman wa police udatsimburwa Albert ko nahandi giranga ragira Albert arayobora be yabaye chairman wa uri aho hagati ushishye mu kiyovu kandi umushishye ahanga uravuga na jene no muri jene no muri jene eh wagati mwemera kubi abamumbonere bavuga munsuhuriza eh naje kwivuga iya zina rye naryanze kurivuga uzo kwahura n'abantu ni bari menya kumva abantu bararivuga ngo ariko ngo kanaka witwa kanaka eh ngo ariko ninde mwazamutweretse dore ngo So nijyo givyo rero ni imikino y'ibirarane mu gihe abandi ntago bayemo barakina na championi hari raza mu cyumweru gitaha abandi ni ugukina imikino ya gishuti abandi bakareba n'uburyo banasoza cyangwa baregera basoza n'utuntu tumwe na tumwe navuga ngo ni treve gato ya icyumweru agakwiye kuba iha umwanya abantu muri Kiyovu ngo bashyire utuntu ku murongo aho kugira ngo ibyo tugenda twumva hirya no hino Jado ako kutumvikana twumva mu buyobozi bwabo binahurana n'imikino ese yaba karuhuko kakemura byose muri ibyo bimaze iminsi bivugwa uturu y'ubuyobozi mu kipe ya Kiyovu kandi wahura nabo kuvuga ati nta kibazo rigagi hari nimwe mu bidramatiza nimwe mu bikuza ariko mu migongo yabo harimo ibibazo ese kano karuhuko ari cyo kabafasha nge ndumva nishimiye ko niba hari n'ikibazo cyari cyo cyose muri Kiyovu kigiye gukemuka iyo byuriya byatangiye kugera hari aba bigiye gukemuka konesa mon pays mu Rwanda hari rwiye gutarenga mu Rwanda kereka niba bashaka kwisanga nabo kwa Yusta muri RGB nabyo ariko bibaye bigakemuka nabyo byantaki niba bumva babishaka nabyo nta kibazo Yusta se ntabyo usanga abantu mu makipe yacu kumvikana ubwabo bigoye Dr. Yusta rwose arahari nta kibazo na nyakuba ministre ubwo bajyanayo niba ari byo bashaka gusi timing ya 2023 mu kwezi kwa 9 ishyira 2024 iyo chance yo ntayihari I'm so sorry iyo chance ntayihari it does mean ibi barimo kanaka niki ufite iki umuntu yabwira mwituma abakunzi ba Kiyovu babona amazina y'abantu kurenza ikipe yabo niyo bakeneye kame hadi terimeshe yakunda nkunda hanga ni mugira isoni as simple as that uyu munsi kwakuye kuba abafana bakiyova benshi baganira kuri ishari kirongozi oya ni mugira isoni baganira kuba abo bakinyi babo bashya batarabona gihe kinini cyane ni mugira isoni Jado niba hari abantu ngiwe nashimiye ku ruhande rumwe abantu bubatsi Kiyovu ngiye narabashimiye pe ntabwo nibure ngo Kiyovu yakongera kugira abakinyi beza nkabo iyi ni Kiyovu
mu kibuga Jado iri capable yo kureba burumwe wese hano muri iki gihugu mu maso bagakina ongo kweri iyi Kiyovu ingigwera mwizamu kugeza imbere kwa bamugunga nuri ya mugande wundi ni Kiyovu ndabisubiramo iri capable yo kureba burumwe wese muri iki gihugu macheru ka Kiyovu ni iyi burumwe wese muri iki gihugu mu maso bagakina gasoge Match nziza twabonye itarimo na kirongozi. Urabarebye match ya Kiyovu na Gasogi. Urugwego yari iriho. Uritime yari iriho. Urugwego yari iriho. Oya tuve mu byo kuvuga ngo ni. Itime yari iriho. Urugwego yari iriho. Par rapport ya championnat ya ikiri kumusaba. Itime yari iriho match ya Gasogi. Itime yari iriho. Hari wayibonye. Ya ni match ikomeye. None ni gute mu ikipe nta kibazo kirimo mu kibuga. Ariko kumva hanze ngo ibintu byacitse. Ahubwo se vuga ngo vuga ngo ni gute ibikomeye babikora kuba iki kipe nibyo bikomeye. Abakinnyi ba Kiyovu ntibahembye kwezi gushyize. Ntibahembye birashoboka numvise ko akirimo nibindi birara nibihe ntibahembye nzi ko hari abirundanyije barahemba mbere yiri ya match by the way niko byari bivuga nese nibibazo uri muvuga uri mugira nibiki mu ikipe nta kibazo abari bagiye gukina bagarutse kwitegura bariteguye no kugira nibiki ariko hanze ukumva kanaka na kanaka erega ni nababiri kanaka nakanaka kamem d'après tout ibyo wambwira ibyo ari byo byose uri ya no muryango w'abantu bahari babagabo siki umuntu yababaza n'ikimwe ntibyari byabarambira uzi kwiteza ikibazo kitari ikibazo gikomeye cyacyovu cyari cyagihe urumva badashobora no kwandikisha abakinnyi baranditswe kubaka ikipe mu yarakina umutoza arimo aragenda hari ikibazo ubundi urumva ko abantu bose bari cyaba bati izabaho ubundi bari bafite ngo ikibazo mu mikinire y'umutoza cyamugunga mugunga twaramubonye ikibazo cya match fitness ariko kariti hari ayo urabwira ko tazatsinda si bitego ni kana kubitsinda si yatangiye kubitsinda yatangiye kubitsinda none se Jado uburambwira n'akuzana management yanamukoreye mugunga burya yaje ejo ni none bagize buhora banza arakira bagize n'ikibazo cyura muhungu wa migi muri umuntu wa migi yes ninde Regis ari kufuvura umuntu wamusimbuje Mackenzie ntago arrive match nzi kongera gasa iri ya match ariko ngiye ufite ikibazo ibikomeye ko byubatswe niba hari mufana wa Kiyovu ni yubahwe ngiye nico nyakwisabira mufana wa Kiyovu ni yubahwe numufana mu byukuri udashimishijwe na sezo y'ubushize numufana udashimishijwe na sezo yabanjirije kuko kubura igikombe birababaza mu byukuri birababaza ariko ni numufana ubuna uza no kuri match ya Kiyovu umwumva ko yagarutse sidi iyo uteye icyumvirizo no hanze y'igihugu na he afana Kiyovu bafite icyizere cya ikipe yabo mu kibugu urabibona rwose ko bafite icyizere izo rero gegere zishingiye kuri za ego zitandukanye byagombye kuvaho uzi ko umuntu uzi ko rimwe abera umuzigo Kiyovu sibyo Jado umuntu uzi neza ko konsiyama ko rimwe abera umuzigo ikipe ya Kiyovu base nababise byoroye nababise kuko buri wese arize n'ikibazo gihari buri wese arakize umuntu wese wumva kuri kubera umuzigo ikipe ya Kiyovu wababishije abafana ba Kiyovu siko cyo byageraho wabo umuzigo kuri ikipe kandi wandi wabo nakinewe kila la mwanzo ni na mwisho ugiye winjiye mu bintu n'igihe cyo kubisohokera kirahari uyu niwe wumva utagifite iyo energy tukumvikana niwe wumva utagifite iyo energy yo gukorera ekipe kuko benshi naba volunteers dike barahembwa aba president wa ekipe n'abakina bacyabayobozi batanga yabo benshi wowe niwe wumva iyo energy utakiyifite niwe wumva iyo passion utakiyifite niwe wumva utari capable uri gukora bora n'abandi niwe wumva wabaye muziki wabikije abayovu sidike ko Kiyovu izahoraho Kiyovu deserve better en tout cas rwose aba Yovu bakwiriye ibyiza pe segegere entre les individus nta gari byo kumeza Kiyovu ikeneye ubu asideka ngo base ifuje yabaye muri reyo ntiyari hagije kuba yatanga isomo ku bantu urugero ku bantu bose nta masura yagiye none ikibazo bwakomeje none ikibazo ni kimwe icyo giye cya Rayon Sports yari hejuru yabo byari byasotse mu magegere mu bantu n'abakinnyi batangiye kugenda this time Kiyovuyo ifite ni kipe iri competitive mu kibuga tureba what's wrong
Ikibazo ni iki? Iyi Mediane, Mediane siyo buzima bwa ekipe mbere. Mediane ya Nairobi w'igitambara. Aha. Fraud ward. Tukugendana n'uyu mukongomani nabonye waje. Mediane ya Senegal witwa nde? No mu Senegal. Senegal turatu mu park. Aha. Iyo Mediane yareba ikipe ya Rayon Sports mu maso Mediane yabo ni ya pere. Jya ku mpande Wings zabo. Wings ya kirongozi na muhozi. Nindi usha kirongozi kuri ubu butaka hano. Benshi bakina muri amakipe akomeye bakina. Aho erega ni Dedes International. Attack imbere. Tere wane kidogo. Mugunga. Ndavuga kwa buso ukinganura mugandi. Ikibazo ni kiye muri Kiyovu. Tujye muri Axis Central. Ikibazo ni mikorere n'imyumvire. Axis Central yuri ya Eric nabona match fitness. Nuriya mwana wa Mukademi nuriya wakuye muri gasoke Makenze bakanavoro ba Eric abazamu babiri Jihad nuriya muganda iyo Kiyovu Sport ifite igihe ntago ndo umupfumo ntago ndagura urumva harabura iminsi itagera ku byumweru yaburi bige bitagera ku byumweru bibiri gusa leta y'u Rwanda gasura Kiyovu bikomeje uko harabura igihe kitageza ku byumweru sinumva ko abo bakinyi bagumye kwicara muri vestiaire ndakubwiza ko kumva inambara biragaragara ko re cadre bo muri association mwabitinye abacurabwenge bo muri Kiyovu mwabitinye urumva bararyaryana bararyaryana cyane harabura igihe kitagera kuri desomen ibi bya Kiyovu bimaze iminsi mwigira hangaha bararyaryana cyane ahantu bitangiye gukomerera Derimere ziravuga ko bararyaryana Kiyovu Sport Kiyovu turi kuvuga yo mu kibuga ku kibazo cyabo na FIFA kitararangira uri imagine icyo aho bishyarabijya je durumva aho bishyarabijya ejo bundi nibwo namenye ko cyakemutse kugira ngo twumvaga ngo ikibazo cyakemutse abakinyi barishyo nibiki ariko biri kugaragara biri kuvugwa ko icyo kibazo kitararangira FIFA yabigarutse kaka bivuze ngo FIFA nikitagaruka mu kwambere kizaza kandi wumva ko furuse yasotse abayovu ya bari ikibazo gikomeye kuko na ikiperega tumvikane nyirayo ninde muri bari yabo sese hari nyirayo igira yoya nake ikipe abayovu abayovu bakwiye ibyiza bayovu bakina ikipe yabo niba hari ikipe yagaragaje muri iyi myaka erega she uvuga ngo abayovu bakeneye ikipe yabo abayovu bafite ikipe yabo ni mubakize izo nduru mubare iki baryoherwe n'ikipe ya kabisa ku kipira hari ni mubaye amahoro kipira hari baryoherwe n'ikipe tanga amahoro nicyo ikipe yuvira hari muri competition irahari pe yemye ndetse sino kuhaba gusa ahubwo ibirimo bigikora ibirimo bigikora ni izo gegere kuko none football ntikindwa mu mwuka cyane kandi nabyo birafecta kandi twagiye tubona n'ingaruka bigira bana sidike ngiye kwibwirira aba bantu uzi ko ari umuzigo nibimutera isoni bimubera umwana wume abisaba yo tout simplement kuko ari ukuntu mvaje do ari ukuntu ibintu ubutakibiri mu rwose birumvikana wenda energy yagabanutse wenda nawe ufite ikibazo runaka wenda niba abantu bagira ubutwari bwo kudasumbuwa abantu muri community yabo ibyo baguhaye kuyobora ibyo baguhaye kuburimo niba umvuta kibishoboye gose gira ubutwari bwo kugira ati bwana mimi na gihuzuru mimi sina ngufu tena zo kurwana n'ibi bintu ikipe ibaho Kiyovu Sport uko byagenda kose bari bose niwe bagenda Kiyovu Sport iriho izahuraho Kiyovu kandi birababaje kubona barakoze ibiremereye ni ukugenda ubrikora uko kwari gupfundikanya uriuka match ya Muhazi uriuka match ya mbere ya Muhazi Kiyovu kuri bande touche harimo abakinyi bane bonye icyari gikomeye ni riya deni 4 joueurs seulement bari kuri bande touche none ubu bande touche ya Kiyovu irimo 11 irimo nabasimbura bazima nabandi batajya kuri list bazima none batajya kuri list abo bana kwibyiza Kiyovu irakina nande irakurikiza aho gorira ikipe itoroshye gukina nayo barakurikiza aho gorira wa mugani abasaje ba Kiyovu abana bume bari muri Kiyovu ni benshi kandi turabazi nibahagurukira kintu kibazo mwetere kibazo ahantu babitareka oya inama zo zarakozwe inama n'ubu ziracyakorwa inama z'ukuri ariko iyo uganiriye n'abantu bari hafi ravuga ati ni inama zitabwizanya ukuri kuko inama nyinshi barazikoze ariko rero iyo abantu bayicara bagakora inama ibibazo still bigakomeza kuba ibibazo biba bigaragaza ko izo nama aba ari amasigara cyicaro teri murayize masigara cyicaro masigara cyicaro najo sigara ibari amasigara cyicaro gusa icyuzi ngakize cy'Rwanda uzi urumva rero ko
urumva rero ko aba ari ikibazo gikomeye cyane gusa kano karuhuko cyangwa kano ka break gatoya ese hari cyo kaza kubamarira ndibaza barakinye match na Vizio imikino ya gicuti itandukanye amakipe menshi ayimara ikina police yatsinze Elmerek igitego kimwe ku busa mu mukino wa gicuti nabo bakinye police kwiye gucangamuka irimo natakaza amanota menshi ayi Kigali yatsinze Gasogi baranganyije kimwe ku kindi ni imikino ya gicuti rero itandukanye nubwo nabonye imikino ya gicuti hano mu Rwanda isigaye igoye irahenze Nisawa. Irahenze Ferwafa yagize ibiciro by'imikino ya gicuti. Nisawa. Usanga amakipe menshi anabidurumbanye kusanga bikine saa yine za mu gitondo agafata nka match d'entraînement. Naje nacyo bitwaye mu apres. Ibiciro byo ba officials. Bya ba officials. Cidi. Ni byinshi ni. Oya. Ni ibiciro biba yabaye. Niba yabaye. Ibiciro byemejwe na département y'abasifuzi. Okay. Sibyo. Turabyumvikana. Ibiciro biri abordable. Kuko nayo ni departement igomba kuba renforce tukirirwa tuyivugira ibyo dushaka hanga ariko byashyiraho ubucyo bashyiraho uburyo bukwereka ko nabo bifuza kwiyubaka ngo bagirije abo ni jambo bahangane n'ibyo mubategerejeho ahangaha kikaba ikibazo ngo bahenze reka nkubwire rukuru yabatanu ese buriya nangara ndetse gato mbikubwire urumva bakiniye ahangaha mu Rwanda ndumva bose ko ari batanu ari bo 260 bose ari batanu yes 260 bakiniye hano muri Kigali basohotse muri Kigali akeye ndumva hanini twagiye rubavu aribwo byageze bose ko ari batandatu aribwo byageze kuri 200 hari na 360 basohotse hanze mu ntara naho tugarukye ahangaha ayo mafaranga arenza yo ngayo sinumva atari na kimwe cya gatatu cyayo muha bapfumu kuri match imwe. Ariko ngo kibaye ikibazo kubera ari abasifuzi. Come on guys. Urumva. Sina kimwe cya gatatu. Cyayo muha bapfumu. Nimufite ikibazo cyayo muha bapfumu. Nimufite ikibazo cyayo mubaha bitemewe nabo basifuzi. Urumva? Ariko kubera ko byanyuze mu mucyo. Byanyuze mu mucyo ngo byababaye. Abivuyemo ariko avuye gutegura amashamwe. Oya. Oya. Anyway, bibayeho byaganirwaho icyo ntago ari ikibazo. Ariko pa raporo y'ibyo tuzi mupfusha ubusa. Pa raporo y'iyo department y'abasifuzi. Tubahamye ngo basigaye ngo department yarazamuye ibiciro byabo. Ubundi ngo twiganiraga nabo ukamuhaye ushaka. Namwe ariko nibo niba barihaye agaciro se kuki wumva yuko ari ikibazo. Kandi ukabanza no kubibasaba. Bakana kugenera musifuzi. Kombere ni mikino y'icuti yarabaga nkuko gashaka umusifuzi ukabashira ku ruhande bakabakora na mama ajapo ku byose biraza basaba bari mikino iri televiziyo ariko ubu ngubu urabisaba departement ikaguha abasifuzi ariko umusifuzi ushira ku ruhande muri match amikare uzawuzwa n'iki kumushira ku ruhande muri match officiel kwaraho bihera izo mpande n'iziki Aizoba yo atagiye kumukira ku ruhande muri amikare reka nkoreke ofisiye n'uzamushira ku ruhande nawe reka nkoreke ikizatanga amahoro muri football yo hane wacu mu Rwanda izo mpande n'iziki urumva cedi ikizatanga amahoro muri football yo mu Rwanda ubu bura musaba bakamugo nimwubaha abasifuzi bo mu Rwanda mukubaha departement yabo bo bafite ubushobozi bwo kububaha no kububahisha bo bafite ubushobozi bubiri mwe mufite ubushobozi bwo kububaha nicyo musabwa gusa ariko bafite ubushobozi bwo kububaha no kububahisha kabisa icya kabiri nuko iyo departement niyo komisiyo ntibikorera ku ruhande yes ntago bikorera ku ruhande kuki mushaka byanjye ibyo ku ruhande ibyo bya Ben ni kubera iki mwaciye mu departement iri muri gahunda wizana ibyo ku mpande reka mbwire CD n'exercice nkoze kenshi ibyo ni byinshi ese ubundi usemwe turetse ruhande ugiye ukavugana na departement kavuga ati bwana iyi furusi laki mbiri nangahe laki mbiri zirenzeho suko vuze ibihumbi 200 birenzeho dabuda mimi niko na laki moja na nusu siko bimeze aya ngahe ntayo ibihumbi 150 mfite aya ngahe ariko bitaciye mu mpande iyo departement ntabwo mwakumvikana kuko rero abana nabo biba bibafitiye akamaro ariko se niba mwaje gusifura nabo kandi nabo biba bafite barazi ubushobozi dufite ashobora kuvuga ati njyewe izo laki ebyiri nazo mfite ariko mfite aya ngahe kuko ntabwo ari ibiciro bya revenue se bizwi bitavaho ariko bya pembeni ibyo ngibyo nibyo bizana ibibazo
So gurea ni mikino ya gishuti bigenda ikinwa hirya no hino jya kumva ngo mu gitondo ge ikipe ni bakinye usanga tari mikino ibiri navuga ngo ibiri officiel nya officiel wa kwita kwa bari mikino officiel hagati ya ma ekipe usanga benshi bakina mu masaha ya mu gitondo masaha yabo y'imyitozo nibyo ngibyo rero muri rusange umuntu yaba agarutseho ibindi we nabantu bazagenda babiganiraho cyane ariko nkubwire ko turi kumwe na River Trading Limited. River Trading Limited navuga ngo ni isoko ry'ibikoresho bitandukanye bwubatsi cyane cyane iri duka rero riherereye mu mugi rwagati hari ya Nyarugenge ruguru gato ya isoko ndetse no ku muhima uryinjiyemo habarimo ibikoresho bitandukanye by'ubwubatsi wakenera abubaka abubakisha bakenera kuko harimo ibikoresho byinshi ikindi cya kabiri ntago bibagiwe abo mu mahoteli abanyatubari n'abandi muri rusange bakeneye ibikoresho by'isuku bafitemo amaserviette bafitemo amapapier hygienique meza cyane kandi atagira ikibazo icyo cyose yatera uyikoresha gana rero iyo River Trading Limited hari mu mugi bahamagara kuri 0788 73 23 cyangwa 0788 73 14 ni mu ruguru gato y'isoko ndetse no ku muhima niho River Trading Limited abakorera muri rusange Sportland ibikoresho bitandukanye by'imikino mbonyanga wo munambwira ati CDK se wabonye ko she yambaye cricket k'icyatsi n'umweru ye akamara nyigiye cyakana ko muri Sportland ubu no butumwa turimo dutanga ngo abayovu bakwiriye ibyiza cyane kubivuga n'uko nziza Eugene ati shehe nonehe iyo kiyovu wayambaye ute intambara ya majezi yaje nibwo kuki y'amabara ngo wakoze guhindura imyambara imyambarire ubu nange baje banyandikire baruwa se ko bankuye muri reyo ese ari ari fan club ubundi barizwamo simbizi nta n'umwanya ufite ariko icyatsi cyabaye cyare iyo biremerwa urubuga ariko kandi andi ma equipe ko nyamuna kora déplacement basanga uyu se gurira nti yambara uburu numwe na buru subwo ko Liverpool yambara icyatsi cyatsi si cyakiyovu none se muhazi ni yambara icyatsi nana una wigira ubwoba nta baruwa bari bukwandikira ntago uri bwiye nta nubwo ntago uri bwiye ntera rwose nta nubwo bya ntago uri bwiye guri nuko iyo jacket nziza cyane weguze muri Sportland si yakiyovu ariko ntago ari yacyo nze kiyovu yambara Jaco aje ni Jaco ni Juma icyo yambara cyose ari cyapo cya kiyovu kirimo nta kirimo wigira ubwoba nta baruwa ariko oye niyo yakwandika urabivuga nkaho ari barwa niyo yakwandikwa bitwaye iki se uragira ngeje ntuzatumirwe cyangwa cyumwere gitano uzatumirwe oya kuri match ya Rayon Sport mukanya rero turaje tuganire kuri zimwe muri randevu zitandukanye North London Derby umukino uza Arsenal n'ikipe ya Tottenham Hotspur n'izindi randevu zikomakomeye ndabona Brice afishi yayisohoye ku munsi weje abantu bazagira igikondo kare tuhicare tuhave bwishi afishi zirimo ubwanome bwinshi cyane
muri studio zacu reka twinjire mu gice cy'anyuma cy'ikiganiro cyacu cyo kuri uyu wa gatandatu tureba zimwe muri rendez-vous zitandukanye mu kibuga ziratubwira icyo cyazidutegereje iki ku mikino imwe n'imwe kinwa hirya no hino ku mugabane w'i Buraya ubwo dutangana rendez-vous ku munsi weje ari igikono tuzaba turi kumwe tureba imikino wera kuri North London Derby kugeza ku mikino wa Real Madrid na Atletico Madrid Paris Saint-Germain, Olympique de Marseille, El Hilal, Benghazi ndetse n'ikipe ya Rayon Sport n'ibikonda byose rero tuzaba turi hariya igikondo tureba iyi mikino muri rusange isaha ya kane twinjiranyemo na BetPower. BetPower rero turi kumwe BetPower aho kubwira ngo bet small win big imikino rero itandukanye yose rero ihari mu mera z'icyumweru BetPower mwihariko wayo numwe gusa nuko wiyandikishije bwa mbere muri BetPower uyu munsi cyangwa nonaha ubugiye kuri website yawo ni www.betpower.rw ukiyandikisha ugahita utega ku mikino ihari direct uriye uraburiye utariye urasubizwa amafaranga kugeza kuri 500 y'u Rwanda ku mafaranga 500 so birumvikana yuko ari imwe muri promotion nziza yihariye BetPower aho rero bwa mbere wiyandikishije kuri betpower.rw utega utarya ugasubizwa amafaranga ya kugeza kuri 500 y'u Rwanda ni BetPower rero uwo mwihariko nta wundi ni BetPower cyane abandi nagarukaho n'urubyiruko hano ministeri y'urubyiruko irakubwira yuko urubyiruko ruri hagati y'imyaka 16 na 30 ministeri y'urubyiruko yabazanira rushanwa ryitwa Youth Connect Awards 2023 aho rero imishinga inyuranye imishinga y'ubuhinzi n'ubworozi imishinga y'ikoranabuhanga gutunganyiriza mu nganda n'izindi serivisi arimo iby'imideri ubuhanzi ubukerarugendo iyi mishinga yanditse muri RDB izapiganwa umushinga wa mbere uzahabwe igihembo cya miliyoni 25 wa kabiri miliyoni 20 wa gatatu miliyoni 15 naho umushinga uzaba wa kane utane miliyoni 10 ariko si ibyo gusa kuko nabandi basigaye bazagira amahirwe yo gutsindira kuva kuri miliyoni 5 kugeza kuri miliyoni 1 abagore n'urubyiruko abafite ubumuga bashishikarizwa kwitabira by'umwihariko cyaje ni jade yambwira nk'abagore urumva hangano muri ayo marushanwa ya Youth Connect Award urumva ko bababwira ngo abagore n'urubyiruko n'abafite ubumuga murasaba kwitabira by'umwihariko muganira website ya ministeri y'urubyiruko ni y3@minyouth.gov.rw cyangwa unabandikire unabaze kuri ku mbuga nkoranyambaga zabo za minyouth ni @minyouthrwanda usaba ibindi bisobanuro uyu mushinga ugomba kuba wanditse muri RDB kandi umushinga ugomba kuba ukemura ibibazo biri mu muryango nyarwanda ku mushinga wawe ushobora kwaguka kandi ugatanga akazi no mu rundi rubyiruko ni mwiyandikishe mu mirenge umushinga ikoreramo kugira ngo muzatangire kujya muri competition bizarangirana kwiyandikisha itariki ya 30 nzeri ubwo rero irushanwa ryahita ritangira ni irushanwa ryateguwe na ministeri y'urubyiruko ifatanyije na European Union umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ndetse na UNDP kugira ngo imishinga y'urubyiruko ihembwe ipiganwe inagire n'icyo imarira abanyarwanda muri rusange ngo n'ubutumwa rero rwa ministeri y'urubyiruko yatugezagaho kuri iri rushanwa turi kumwe kandi na Rwanda TV Tbot aho rero urubyiruko nabwo rukangurirwa rurangije amashuri y'icyiciro rusange tronc commun kugana amashuri ya TVT n'amashuri bimaze kugaragara ko amaze kugira byinshi ayindura mu burezi hano no ku isoko ry'umurimo no gukrea imirimo guhanga imirimo myinshi byose rero babikura mu maya mashuri ya TVT urubyiruko rero abahungu n'abakobwa murakangurirwa rero kugana aya mashuri kugira ngo mujye kwigayo imirimo mwige muzasoza aya mashuri muzi cyo gukora harimo amasomo atandukanye harimo automobile technologies hospitality and tourism food processing kuzamura kugeza kuri ICT software development ndetse na artificial intelligence aya namwe rero mu masomo musanga muri aya mashuri ya TVT muhamagare rero kuri 0783 55 814 14 ubabaze rimwe muri rya somo ry'amashami ushobora ziriherereye bakakubwira aho riherereye ukajya kuryiga iyo rero ni Rwanda TVT board weekendi irimo byinshi weekend irimo byinshi irimo za rendez-vous navuga yuko kitaza gutuma weekendi
itubera board cyane kuri iki cyumwe nkuko twavugaga hari gahunda nyinshi cyane cyane hari igikondo bwo kubakunza ibimikino duhere kuri North London Derby Arsenal yakira ikipe ya Tottenham Hotspur ni Arsenal yonyine rukumbi yo mu mujyi wa London ihagarariye ya mujyi mu marushanwa mpuzamahanga n'icyo rya muri Champions League Arsenal na Tottenham zigiye guhura navango zose ziri mu bihe byiza nubwo Tottenham kuri ngo bariyo iri imbere ya Arsenal kurebana n'amanota kuko Tottenham ni yaga ni ya kabiri n'amanota 13 Arsenal ni ya kane n'amanota 13 nayo biranganye bitandukanye n'ibitego kuko Tottenham mu mikino 5 imaze gutsinda ibitego 13 yinjizwa ibitego 5 ziganye ibitego 8 mu gihe Arsenal mu mikino 5 imaze gutsinda ibitego 9 yinjizwa ibitego 4 zigamye ibitego 5 ni Tottenham Hotspur y'umutoza mushya Ange yatangiye neza ariko navuga ngo shi abantu bibaza ni Tottenham Hotspur ifite ubwo ubushobozi malgré intangiriro nziza zo kujya kureba Arsenal ku kibuga cyayikerera mu maso ikagira icyo yakurayo urebye forme Arsenal ifite uyu munsi cyane cyane ku kibuga cyayo na Emirates buriya buri kipe yose igira abakinnyi navuga ko 11 igenderaho kugira ngo ibibashe kwitwara neza iyo turi kureba ikipe Arsenal ariyo mpera kuko ni iri mu rugo urabona ko umutoza Mikel Arteta byaracayutse hari abakinnyi ubona rwose bumva ko kanaka ashobora kuza mbere yanjye kuri pecking order kanaka ashobora kuza yego hari muzigo yiteye kurushaho wabazamu aho birimo bibe umugore nubwo ari wabizaniye bombi ariko mu yindi myanya ubona ko myanya igera mu 8 cyangwa se 9 icyo bifasha ni iki bifasha ko abakinnyi bamenyera na bifasha ko automatisme ziza ABCD bimwe biracayuka yewe nakabazo yari yagize ko kuzana kai agashaka kumuzana muri 11 rondo ko nabyo bivuyemo sawa nuno urugaraga ko Gabriel Jesus na Ofira Meziri boroboro atangiye kujya hejuru yande ya Kent ya kandi koko nuno niko bisanzwe ibyo ngenda bikunda personally mbona ko uburi mu bubaka ekipe ya 11 bashobora kubuja yewe bashobora no kuvuga ati turi turimo turabanza ariko n'umugongo wacu arabandi bakina ndimo ndakina ndi Martinelli ariko mu mugongo wanje hari Leandro Trossard ariko bitavuze ko iyo competition ibaho ibyo ni byiza cyane kumutoza ubumaze gukora ikintu kinini iyo bikubitanye ko ni mvune zabaye nye kuri ba bandi je dirais même les pins dorsales de l'équipe yani urutrigongo nuko yavugaga Jado byari byiza cyane ari nacyo mbona ku rundi ruhande l'Australien la Ange utoza ikipe ya Tottenham mikina kinye ubona ko byatangiye gufata irangi kubona 11 babanza bakina ntago byoroshye Sidik ntago byoroshye gutangira championnat umaze gutakaza ibitego birenga 30 bya Harry Kane ntago byoroshye na gato nanubwo byoroshye gutangira championnat umuzamu wawe wibanze ukoze sezo 11 atari mu kibuga n'abantu babiri lo capitaine et lo vice capitaine ba equipe ariko araje ashizeho umuvuno we araje agiye muri Wolfsburg ahakuye mu Hollande Van de Ven bintu nk'ibyo kuri 40 aje gukina na Romeo muri Axe Central Romeo écoutez Romeo champion du monde l'équipe argentine yongomba kubishyiraho kugeza 2026 c'est le champion du monde yari titulaire imikino yose uwo Romeo ukamubona ko muri Axe bitangiye gufata n'uwo mu Hollande bakinana bivuze ko abakinnyi nk'aba uyu nguyu lo Colombien nta uhari
ishizwe ku ruhande Sanchez atakaje umwanya urakoze none wajye mu hagati nabwo aba batoza basimburanye batoteramo ntago bigize ba chance Yves Bissouma uri Yves Bissouma yisagirira confiance ajyamo ubona ko byatangiye gufata irangi kuri Yves Bissouma amushyiraho n'undi musore Sar do Petit Sénégalais nubwo ubona ko byatangiye gufata irangi kugira ngo bakinane kubera izo ngufu no kugarida umupira ariko tibagiye ko baguze umukinyo w'umukuye muri Leicester Madison aza gukina kuri ya poste numero 10 ndakeka n'ubushize sinzi ibyo yigeze guhemba nk'umukinyi mwiza urakoze mu kwezi kwa munane nuko yari yakoze abo bakinyi batatu yo triangle na Angelica iyo triangle ubona ko yamaze gufata yewe biba ngombwa ko n'abakinyi ba Kulvisky twabona ko ari umukinyi mwiza ejo bundi wabahaye na Victoire ku minota ya nyuma nawe ubona ko yatangiye gukina ukabona uriya mu Japani niba iki numva mu Japani iki mu Sud Korea mu Korea yepfo eh umuntu aramumenya mu Korea birabihugu aragiye myitira uriya mu Korea sibyo nawe ubona ko byatangiye kumba ko Loridera rakina n'abakinyi bagera muri banga imvuze kandi ubona ko bakina muri poste clé ni kimenyimenye ko ayo munota babonye ntago rimwe wayatoragura iju barakina umvuno yawe ubonye so rero kuri derby nkingi ko ikipe zatangiye kubona umuvuno ziri mu myanya ya mbere ni Tottenham yifuza kugaruka byibuze kuri place européenne ni Tottenham yabuze ni tiki ya conference lo minimum wenda bagarutse muri Europa League byaba byiza mais pourquoi pas kuviza na Champions League kuko turimo turareba ari ama ekipe arasimburana uwo bikoze neza birashoboka ariko utabikoze neza harunduza iyi derby rero igiye kuryoha rero mu byukuri kuba batoza bafite ama approche atandukanye surtout nko kuri Ange umbona kora block bag akora ama contre attaque meza ama transition rapide meza Arsenal bimvikana Saint-Gilles de possession mu rugo imaze kugira forteresse iyi derby je mu bihe byiza umwe ushobora kubona ko Arsenal yari imaze imikino irenga 10 itsina amakipe y'i Londres 11 bari hano bitene mu kintu 11 ubwo rero nuko ngo byibuze ubu ngubu bagiye gukina ni ikipe imaze kubaka nayo confidence iri mu myanya ya mbere kandi basanzwe ari mukewe mbona iyi derby izigi ni nziza ku bakunzi b'umupira by'umwihariko muri Premier League ya hari yashize n'imyaka irenga 30 ya makipe ajya gukina ataranatsindwa na match nimba kuko ni zose ntago ziratsindwa byaherukaga kubaho mu gihe cy'1990 awuzijya ari kuri forme muri rusange ni Arsenal yitwaye neza muri Champions League ejo bundi tsinda ibitego 4 ariko iri kuri forme na Tottenham mu byo kuri umunavuga ngo iri kuri forme iki kibazo cy'abazamu byuko byanyenda kose Jado kizakomeza kugaruka kuri Michael Arteta ati byari byiza ariko kuzana n'uyu muzamu wundi n'undi warusanzwe ahari cyabimwe muri point abantu bagenda bavuga kuri Michael Arteta ati ntibyari ngombwa yuko nakiteza ko uzana umuzamu wo kuza gukora kiransuriye ni Arsenal mu byukuri ubona yuko kuri no mukino nk'i derby turavuga ngo derby iratsindwa ntikinwa she hatubwiye Tottenham Hotspur icyo iyo pression kumva kumwe favori ni mwego mumaze iminsi mwitwara neza abamo ko kikanga kuri Arsenal ni kamere ko cyumunyeza sinjye ngira ikibazo cy'umukinnyi umutoza ashyize mu kibuga ikibazo kuri club kiba iyo hari umuntu yakifuje gushyira muri uwo mwanya akaba adahari iyo bafite ari benshi biri mu nshingano ze gutoranya ujya mu kibuga afite ibyo agenderaho bimubesheje hariya ahemberwa afite mu nshingano ze kimwe n'uko n'abatahirahira abwira abafana uko bagomba kubyitwaramo igihe yabikoze oya umufana arafana umutoza agatoza nyira ngo twanagihereye aho ngaho aba ni abantu bagomba iteka usanga batubwira ngo trust the process sibyo batumenyereje process barimo umwaka ushize berekanye ko bafite ekipe yajya mu kibuga igakinika challenging sibyo igahatana ariko gutwara ibyo yahataniye batari babigeraho
mwisesengura ryabo nibyo abantu bababwira bakabwira ko ari ikibazo cyuko abakinnyi ntibahagije ni beza ariko ntibahagije Devils in squad sibyo ubu basa nabatangiye filosofia babiri beza kuri buri mwanya sibyo cyangwa satirist babiri bajya mu kibuga kuri buri mwanya kuko hari nabageze kuri batatu ariko biragaga ko ari wo mujyo barimo ubwo i process nayo irakura naho ubundi bagumye aho bari bya bigaragara ko ari ikibazo ubwo bakanarenza nibyo mwagarukagaho ku munsi wejo bagakoresha uko bashoboye ku buryo inkingi za mwamba za marana igihe ubwo niko process imeze naho ya process rero yabagejejeho noneho ubu bitegura gukina kuwa gatandatu kuwa gatatu no kuwa gatandatu cyangwa se ku cyumweru ibyo nabo byo barabyiga byaheruka mu myaka 6 ishize sibyo se mvuze gukina kuwa gatatu kuko ibyo kuwa kane byibyo kuwa kane n'ubundi urunana ruraba cyangwa ntikarurera biko ruraba aha ni kuwa gatatu cyangwa se kuwa kabiri ni ibindi bindi ubwo niho process igeze kubasubiza aho bari imbere y'imyaka 6 bahasigaye kuvuga ngo wasoka kwa PSV wawe ukambuka ha handi hakurya ntandege muri Butega ntandege muri Butege cyangwa se ntakindi mwateze ukitoza ukagaruka ha handi batsindiye PSV ukahanganira na Tottenham iri mu bihe byayo byiza yabakini mu byukuri batakanganye ariko bigaragara ko bafite ibyo bumvikana no mutoza wabo byaje byihuta iyo nayo ni test ni test kuri process sibyo se ni test kuri process muri izi ntangiriro za championnat ntago byari byaba bibi kuri buri equipe byaba Arsenal cyangwa se Tottenham ubwo ni igihe cyiza cya derby ryoshye ku ruhande rumwe ntekereza ko nta numwe tuzabona ufunga nta numwe ubishoboye yabanje yabariteta bige buryo zatangira na makipe afunguye barafungura ikipe ya Arsenal icyo bayishinje ubu ngubu ni kanaka yavuyemo ushyiramo kanaka bisobanure ariko bagiye gukina naho ubundi ari Arsenal maze kugira kuri le probleme de riche voilà Ya ibazo bya pepe uri gukuna byihuta uri gukuna process irimo yihuta uyu munsi nta muntu uziko parta aba muri Arsenal probleme de riche yaraburaga abantu bose kabona bihebye ese buriya washyiramo Kai Havertz cyangwa se washyiramo Vieira urumva ariko se ni Nketi uri bubanzemo cyangwa se ni Jorginho champion d'Europe ntawe nta mwanya ni gute Jorginho atari mu kibuga ni umpamvu yabaye umukire ku buryo akimenya ibyasaka ibintu byacitse cyane ifujo yese itagirangira barambwira ko tudahanganye yose ibyo biba bimaze probleme de riche probleme kuri mampa so donc aho nicyo kibazo ni derby nziza rodanana ndabi nziza je mu gihe bose bameze neza let's wait and see kandi kwa Arsenal bafite ikizere cyo gutsinda uyu mukino ku ruhande rwa Tottenham bafite ikizere cyo gukura amanota kwa Arteta ni gake ubanze batari bana mukuraho n'amanota hariya mu rugo yego ntabwo ari Londres yarahigaruriye ntabwo ari bamukuraho Londres yayoboye rwose cyane muri Betpower Arsenal ikubiye rimwe na 73 mu gihe Tottenham gutsindira Emirates bikubiye 4-60 muri Betpower so far umvikana ko odds iracyari inyejuru niyo niwo mukino navuga ngo w'uyu munsi wa gatandatu wa shampiyona y'igihugu cy'ubwongereza ariko bidakuraho kuri wa gatandatu abantu dukeneye dutegereje kubona reaction y'umugabo witwa Erik ten Hag ku isaha 3 yakirwa n'ikipe ya Burnley n'ikipe idari mu bihe byiza mikino ibiri heruka birahubwo cyangwa itatu ninahubwo muri United maze katre match datsinda ka imikino ine idatsinda arakora urugendo ku kibuga cya Burnley Tafmo y'umugabo witwa Vincent Kompany kwa Mike Trezor akoze cyane
maraso y'urwanda ushobora kuyabona muri premier league wakinye jo kandi yaragaragaye 15 minutes ubushize nyine yabona muri premier anakina neza je wundi warambaza se ninde munyarwanda muri uri mu gikombe cy'uburayi nkubwira ko Juan Kamanzi yakina damaraso samaraso y'umunyarwanda yarakinye kuri match ya Toulouse bakinye muri conference akinera ndese mu kibe cyo ibyo ni ibindi ariko ngenda reba mwene wacu anga nubwo yakinira abandi ariko kumbwira umurundi Burundi Yusuf ndayishimiye nyanje wagize munota meza contre Monaco wagize munota meza contre Paris Saint-Germain n'uko ntanze sinabyifuza nabibona ntabyifuza rero banza ukuri ntabyo ni United mutegereje kubona mu byukuri ashingiye kucyo yarifuza ashingiye kandi rero iyo byiza amasaha nuko ajye dutwara isukari nyinshi ni approach ni iki dore gatarakatse ni Erik ten Hag mu byukuri akiri muri situation nkingiyi yagakwiye kuba yitwaramo gute kuko ejo bunigira ngo shemwe arambwiwe na David ati hakeneye responsibility ye naye ubwe igaragare muri kino giye muri Manchester United sidiki watsinda uri equipe watsindwa uri equipe normalement bigomba kwitira umu mutoza yo futu turimo njyo football turimo ubusirika nkubaze sidiki wambwira se ko ibiri kuba kuri Tottenham munya Australia ntabifite mu ruhare siwe biri bubazwe credit ntimanuka kuri we nabatoza bangaye se binani muri Daniel Rivera profita kuri oya bya Daniel vi mugumane akavugira kuri ze leta z'uyu mugumane yarahari se byaba se adahari dafite se ni yarahari imyaka yose byarabaze umuntu yakuye mu Buholandi yatamugura se byari kugenda gute ariko none aratungurwa arukumugura hari kuba yatungiye wagatoki n'umutoza na scouting hari umutoza kumukoresha imyitozo no kumutitariza no kumukosora mu kibuga numutoza nyandi kuvuga u Daniel Vimugumana na Furusi bikeneye bari kuhitanga Furusi se ni yuko United itanga nkeya itanza ngahe ubu ngo Furusi ratango PSG itangwa nkeya kwita twara Champions League so nkubwo ngo credit ya mbere iyo umutoza mu byukuri ariko iyo bitagenze neza nabwo bazu bibazo umutoza Pansu bibazo umutoza Erik ten Hag n'ahantu yabihungira biriya ibe lo responsable yo kugira ngo ikipe igaruke iye kuri level runaka sawa kuri uyu mugoroba rero ntabyo guca ku ruhande crise uko utsindwa crise iriyongera uko utsinda crise iragabanuka ese adversaire arakinika adversaire bien sûr arakinika mu byo yaratugomba Vincent Kompany na ekipe ariko gukinika ni kimwe no kubishyira mu bikorwa ni kindi eske groupe ye noneho irahari amakuru ari nuko Mason Mount uyu munsi aramwakira na Vincent Kompany na kapiteni former captain nawe ngo ari fit ki hari Maguire okay nta kibazo ngiye mbona ahubwo yana mukinisha kuko rinde rof mbona biri kure cyane this time hari giye ubufite Ropire ero move na Sofiane fe bomarabat nawe ngo ari fit this time hari giye Ropire ero move afazaru gahitamo ero move mbona Lindelof muri miss biri hasi cyane ubona ko physique ma birimo biramugora Pukwapa Maguire imbere harafite abakinyi be arahari nkeka ko petetre introduction ya Garnacho na yaba nziza udutrimado Pedri nako Perestri afite ekipe ishobora gukura ayo manota 3 ari afite ekipe ishobora gukura manota 3 twabonye match nziza ya Nottingham Forest ndetse na Burnley ku kibuga cya Nottingham Forest baza no kunganya ariko mu byukuri iyi Premier League buri déplacement yose ntugire ngo iroroshye kuko match ye ya mbere Pep Guardiola na City yagiye kwikinira Tafumo sinzira mu byibuka ni match itaramoroye pratiquement mu minota ya mbere byagiye bigorana kandi minota ya mbere ubona ko United nabwo gutsindwa igitego ubona ko bigoye ese iyi campaign byibuze ya United ashobora kugerageza byibuze kuzajya abona munota hanze kuko munota hanze yaramugoye cyane so nabwo ari travail no seulement muri tactique ou technique mbona imikino ande placement myinshi kuri Erik ten Hag yagombye gufuka singa cyane kurushaho kuri travail mental byaramugoye cyane no saison yashize nubu ngubu ubona ko bitangiye kumugora mu ntangiriro za saison cyo databonye no nirizirita uyu munsi munavuga ko yatajya mu yabayicari inkoni ishyushye kuri Erik ten Hag fomi ikibazo cya Manchester United ntago kiri cyagezwe mu kwirwa
kwigaho mu buryo buri bw'amadetaye buri particulier nka gutyo ko ni kibazo kiri global ni kibazo kiri global ni kibazo cy'uruhererekane gikeneye igisubizo mwanzuro gikakaye nibisubizo ku bibazo bya Manchester United ntago ari byinshi ni igisubizo kimwe ni igisubizo bita impindura amatwara yes actually ibyo turimo tubona kuri Manchester United uyu mwaka bashimire Erik ten Hag ko yabibarinze muri sezishize agafundikanya akarara majoro agashwana n'abagomba gushwana akarundanya ubu bakaba bari mu majoro yo kwa gatatu bamushimire uyu munsi yatangiye bimugoye n'ubushize nabwo yatangiye bitamworoheye uyu munsi ubwo wenda wavuga ko no kuvunikisha abakinnyi bamwe na bamwe bitari bitamworoheye kuko njye kubwanjye nk'ikintu kimwe ngiye mu kibuga cyabari ko urutirigongo rwa Manchester United ntarwo yari yabona ejo ndi yaravuze ku Vinicius yatse ntarakinisha abakinnyi be uko abyifuza ntekereza ko umuntu wa mbere ukenewe hari imbere ya Onana n'umuntu witwa Varane of all the people bari hariya mu cyubahiro mbagomba biragaragara biri clear ko Amrabat akenewe kubera iki mugenzi we yakabaye iruhande rwe ubu ntago ntekereza ko Casemiro ari wa Casemiro waje mbere ya sezishize wa Casemiro waje mbere ishize koko imbere ye yarakeneye Eriksen ngabe yamufasha abe yamukorera Casemiro amukorera undi mu ngufu ze nkeya bakora uko bashoboye bagira uko bahomahoma imbere y'abamyogariro harundi utagira icyo abafasha muri uwo mujyo kapiteni wabo witwa Fernandez urumva we ubushobozi bwe abugaragaza mu gukinira mu kavuyo ntagara umuntu ufite discipline tactique sibyo cyangwa se tactique ye nakavuyo ubwo biragaragara ko discipline imbere y'abamyugariro mvuye no mu kibazo kiri bamyugariro bigaragara cyane ejo bundi mwahoze mu bigaragaza uburyo ubwisanzure buri mu rubuga rwa mahina kuri adversaire kuwuhanganya na Manchester United ubwisanzure buri mu rubuga rw'amahirwe rwa Manchester United ntago byigeze bibaho biriya bintu nibishoboka tureke kujya kure ni niyo mpamvu mbona njyewe Amrabat akenewe cyane bikomeye ibyo nibirangira rero imbere no gushaka igitego niki njye mbonera mwana hoye runda zamenyerana n'abakinnyi bo ku ruhande icyo nacyo kirahari cyuko atari yabona ekipe ye ngayitondekanye uko abyifuza bakinane bamenyerane abakosora bari muri kompetisiyo icyo ni cya kabiri cya gatatu ntago biri bukureho ko iri abo nisereze indesirable hariya biturutse ku masezerano ya mbere ntago ari ikibazo Erik ten Hag kandi iyo reze indesirable bari mu mwanya ari ama ekipe ntago ari amakipe yatunga abakinnyi 70 ntago bibaho Sidike efe irabagenera no mubare runaka ujyanye na mikoro ufite ubwo haba harimo abafite imyanya urabyumva haba harimo abo kipa imyanya kandi badakenewe therefore ntacyo uri bubakoreshe kandi nta n'undi winjizamo iki ni ikibazo byanze bikunze urabyishyura kashe ukisanga ekipi ifite abantu 30 liste y'abantu 36 yarabujuje ahangaha abasehere ekipe ntibagera no ku 15 icyo ni ikibazo nyine bivuga ngo iki haza umuntu niwe wa mwanzuro nakubwiraga ahangaha akishyura n'imbe biri mu ntanzi z'uruga akayishyura urumva udakenewe aho ngaho agahabwa iby'agasohoka kuko amasezerano ababiteganya hakinjiramo abakenewe ugatangira process yo kubamenyereza no gutsinda turabyumvikana ikiro kwa Manchester United igihe bitari byaba rwose ibyo mbone Erik ten Hag arimo ni nk'ibyo hakurya akanyaru bitiremenkanya iremenkanya rero Jado ubundi ni sezo ya kabiri kuri ten Hag bivuze kuri ten Hag iyi ni mercato ya kabiri kuri Dirisha Kubwa
na dirisha ndogo yahuye naryo mu kwezi kwa 12 yani mu kata 6 mpamvu mvuze niki ngiki ni cyagihe ugira busohora nawo na winjiza reka mfoka singe kuba winjiza muno kubira ko ekipe uko imyaka y'icuma uko ugenda yubaka abo winjiza iyo baje bakagira ba, izindi mbaraga bongereyeho kuri babandi gwa ekipe iri gutera imbere sikwere yani uguze umukinyi araje n'ukuntu urabona ko nyirango Bruno Fernandes yaza wese ubona ko ari cyo yongereye kuri ekipe ya Manchester ahubwo je kwibaza uti ese kuri Erik ten Hag abo maze kurekrita sawa uriya mwaka yinjiye kukomereka to yarayikoreye na dirisha ndogo mu kwa 12 naba ngaba ese ababwongereye ingufu wanganiki abongereye ingufu wanganiki abongereye ingufu kandi afite arimo akoresha banganiki fo kujera icyo kintu neza bitonze kuko niba tuvuge ngo ngiye ndi Pep Guardiola nkoze sezo ntafite umwataka ariko ntwaye Premier League sibyo jado ariko ngiye kujya ku isoko nzanye Erling Haaland atsinze ibitego 55 mikino 35 yongereye ntiyongereye ngireye bikomeye cyane impamvu yatsinze mu Burayi tukugendana twahe n'iryo bikombe tukugendana nukuvuga iki rero tuvuge wenda Julian Alvarez amukuye muri Liverpool ati n'umukinyi mutoya ariko rimwe ni integara muri groupe arimo arongera ntago yongera ikigaragara nuko ingufu ziri yongera wabanzamo mu yindi kipe yari yose uretse City ari byo yongera ingufu yewe je wundi aragize gukira avuga ati no Riyad Mahrez ushobora kugenda ushobora kuzana Doku esike Doku ari ikintu agiye kongera muri iri kipe kisubizo ni yego kandi mu myanya imwe tukamushobora kuvuga uti wawe uzo bivuga gato bivuga ati ngo nabantu bibagiye Thomas Partey yagigo na Jorginho nikubera nde agiye afashe furusi imbumbe ashize hari ya kuri West Ham azanye Declan Rice so far so good kuri Declan Rice ngo so good ngo nta uvuga amafaranga nta ukigarwa ku mafaranga oya amafaranga ushobora kuyagura umuntu akaba na flop oya ngo nta ukigarwa ku mafaranga ya Declan Rice nta abo ntibizwe ko yaguzwe miri imbumbe kuri mari twara neza arimo aratanga umusaruro rero uko ugenda wongera abakinyi bawe niko bongera karite karite yongera ikipe itera imbere cyane ni saa 3 ku bakunzi ba Man United saa 3 bakina n'ikipe ya Burnley mu gihe rero indi mikino muri rusange izahari City nayo irakina saa 10 na Nottingham Forest City kuyivugaho ni 15 kuri 15 nanga birashoboka ko na 18 iza kuyuza 18 kuri 18 ikipe ya Manchester City bo barakina ku isaha isa 10 mu gihe ku munsi wejo Liverpool izakira ikipe ya West Ham ku isaha isa 9 Pep Guardiola akingina yo mu mpande muri igikono nizabirimo Liverpool na West Ham muri expo nizabirimo ama match arahari reka Pep Guardiola hari umuhigo amaze guhigura triple historique ya Manchester United nicyavuyeho cyane Pep Guardiola amaze gukura uriya muhigo wari ufitwe n'ikipe imwe triple historique ibikombe bitatu bikomeye Pep Guardiola amaze kugera kuri ya position United yagezeho ibikombe bitatu ya Premier League bikurikiranye turi kugena bivuze ngo ino sezo imihigo ategereje kubona ni iyi no gucagayirwa gatwara Premier League enye wenyine mfururizo zikurikirana ibintu byaherukaga 1888 azaba ari wenyine ubikoze Pep Guardiola nibigera kuri journée ya 10-15 sibyo jado uzatangira kumva umwuka wa unbeaten ataratsindwa uzumva umwuka wa unbeaten twabikora ibyo bintu Arsene Wenger yabwiye abakinyi be mbere ya 2004 ati mu bintu nifuza kuzageraho no kuzasoza championnat natsinzwe yabigezeho imikino 26 yarayitsinze 12 arayingana 2004 nigeze atsindwa n'umukino n'umwe Pep Guardiola nubona bigeze muri za boxing de ataratsindwa iyo mpumuro atangira kumvikana arabishoboye nakazi katoroshye ariko effectif yanabikora jado birashoboka kuri ubwiri Premier League yo ko muhigo w'imyaka 20 yabikora urebye ikipe afite ubu uziko City tutibuka ko Kevin De Bruyne azaza mu kwezi kwa kabiri aho hari That's it. Bernardo Silva nawe uziko yavunze. Iyo niyo difference nabo twavugaga.
Kevin De Bruyne umuntu yarafaramibaje. Manchester United irakora rotation nta Varane bose bakabura uwo bakiniraho. Ariko kwa City ya scenario ntago yaba. Urumva? Ese wibuka ko batanze Givardiol. Givardiol bamutanze wangase. Bamutanze hangahe? Siko atarakina iminota 90. Si hafi mbumbe. Arayikina ubu yamugiriye icyizere. Ariko ubwo hari uwo twibagiye. Ushize ntago yakini. Ubwo hari uwo twibagiye. Aramusimbuza. Dere kwanze Givardiol ashobora kuba ari le premier défenseur kuri ubu ngubu ku mugano y'Uburayi. Urumva ndimo kugira? Wins. SSD. Kubakunze b'ikipe ya Arsenal. Wiherese zishize. Iyo parte yabaga adahari byabaga bimeze gute? Samavi mu rusengero. Cyane. Samavi mu rusengero. Ese ubundi Jado uvuze ko ngo mu bakinyi nanone bamugiriye akamaro Mikel Arteta azanye muri bihe bishize bakongera ingufu muri Arsenal. Leandro Trossard ntago arimo. Voilà. Voilà. Urebye statistiques ze simwana w'umere Leandro Trossard. Cyane. Uziko effectif Arsenal yahaye ubwinyagamburiro umusore waruvuye muri umwana waruvuye muri Portugal witwa Vieira akabatangiye kugaragaza utumenyetso two gukura ariko nawe arimo apambana kujyamo ubundi iyo ugenda iyo City murayibona Pep so icyo ndimo nkubwira rero mu Bwongereza iyo ni ritime ya champion y'Ubwongereza ubu ni ritime City duheraho this time noneho icyo Pep yaberetse urwego agezeho n'uburayi buri kuri ritime City ubu ejo bona Ancelotti yarabivuze niwe nizatanga ritime y'Champions League no urabona pe ori Ancelotti abaza bari ari amasenguzi benshi barimo baravuga ngo muri Champions League ni City agakurikiraho izindi wowe Ancelotti yarabigarutse ejo bona mbere yo gukina noneho muri Premier League bari kuvuga ngo ni City akagenda izindi erega City ntago kiri gisimba ni igihanyazwa ce n'est plus un animal. C'est un ogre. Igihanyaswa. Urumva. Mutegereze ya jambo ryanjye. Aho rero nakubwira urumva. Ya mbere ari muri ntuza muri sport. Wabushye kunyama wibagirwa kubi. Muri ntuza muri. Yanjye ryambe ry'inyenye nyinshi. Muri sport. Urumva? Umushinga w'igihe gito uba ari igice cy'umushinga w'igihe kirekire. Sibyo? Ni nayo mpamvu burya abasesenguzi batangira kugira ikibazo iyo umushinga wawe w'igihe gito watera impungenge biramutse bibaye iby'igihe kirekire sinzi niba ubyumva neza ndakumva nta gushobora gusobanurira abantu ngo I am in a process muri sport igihe iyo process yawe urabyumva ari ugutsindwa week in week out abantu bakubwira ngo niba uri muri process ibyo bintu nuza kubirambamo imitima yacu zabikiriho ni nka bya bindi ndakubwiraga burya umuntu aza akakubwira mfite experience mfite experience mfite experience mu kibuga ngewe nakiniye iki gihe n'iki experience mu gutsindwa gusa nibyo ugenda urata erega nagarike se kuvuga ngo natinze mu bintu watinze mu bintu bibara hari bimenyetso ko bigaragaza ko byabara ni nayo mpamvu ndimo nkubwira ngo ubusesenguzi bwose burimo bukorerwa Erik ten Hag uyu munsi no ubusesenguzi bwo muri yisezo kuko ntacyo amaza muri sezo ishize twanabidebata twanabirwanira kugira icyo umubaza cyangwa umushinja muri sezo ishize twabirwanira ariko par raporo yaho uhagaze uyu munsi birimo birabusanya naho wagakwiriye kubugeza uhereye kubyo berekanye ubushize kuko wagombye kuba hari undi rwego wazabuseho urumva aho ni harimo akabazo eh aho niho hari ikibazo urumva ari urwego wagombye kuba icyo gera abantu batangira kwibaza ngo ke niba ya process kuri musohoka ahubwo muri ya process yari uri mutwere kuri mugana mu kindi kintu biti abantu batangira kukwibaza ibimenyetso bibiri bineri mungenge ku iyo process yatangiye kwisohoka aha cyambere Manchester United kuki ubona physiquement bari down kandi nawe akabikubwira kuki ubona ku ruhande condition physique ubona abakinnyi be barangiza match apen nawe akabyemera kandi ari roreye Manchester United imaze gukina imikino ibiri oti turi kugendana umukino wa Wolves n'umukino wa Nottingham Forest
kuki Manchester United yaragize fortress oti none ubitangiye no kwigoranaho eske none niba fortress mwari mufite oti itangiye kubagora uge nini muzabishobora hanze bizashobora urumva ibyo byose ashe harimo kubwira ubu nibyo turimo tureba muri niyo ndarwa mu tureba Eric Ten Hag uyu munsi urumva ko ware equipe Manchester United Marigreto igitego cyashoboraga kubura urumva ariko niwe wari meilleure défense nawa kwinjiriragamo ko byinjiye tubona ubu ngo ariwe equipe irangaye hari inyuma kurenza izindi bigenze bite kuko wagize na clean sheet nyinshi yes bigenze bite umunyezamu wawe niwe wa mbere muri Premier League sezishize lega football ya none urumva ku analiza ntago turi busaba ibintu byinshi mu buryo buri simple biroroshye biroroshye kurebaho umuntu ava nahagana ikindi iyo uri muri equipe ugakora sezo ya kabiri kamema ama profile utangiye kuyamenya profile utangiye kuyemenya kuko harukuntu ubukoranye n'umuntu agaciyemo ariko che agaciyemo ndabona confirmation umukino wejo zerekanwa ku butaka bwo mu Rwanda alhamdulillah umukino wejo zerekanwa ku butaka bwo mu Rwanda ikigo cy'igihugu kitangazamakuru nicyo gihawe ubwo burenganzira barimo baraganira uko kizabikora ibyo cyemerewe n'ibyo kitemerewe no kurenga imbibi ariko byibura ubwo byumvikane ko bamwe twavugaga tuzabana igikondo ubwo ubwo nta kibazo none kuko abantu bazemererwa ni bakeya Rayon Sports byazamuye umubare muri Rayon Technique yabayeho ku makuru nashoboye kumenya Rayon Sports yemera abakinnyi abantu 30 sibyo ari hari yemera abakinnyi abantu 30 kuza kuri match Ferwafa abantu 20 makumyabiri hanyuma ba journaliste bemerewe 50 hasize niba bagushyizemo ngo si ibintu byawe iyi ni bya Irirari Irirari ntago yanyibagirwa sawa barasinkana so ni byinshi rero turimo turaganira kuri zo rendezvous yo Manchester United abantu baraza kuyikurikira ni weekend irimo byinshi irimo derby y'umujyi wa Madrid agati ya Atletico Madrid na Real Madrid n'abantu bazagira amahirwe yo kuyireba ku munsi w'ejo hariya igikondo dufitemo classic nayo y'induru nyinshi kurani rwa Marseille iramanuka i Paris mu nduru nyinshi cyane Paris Saint-Germain yakira ikipe ya Olympique de Marseille Marseille maze iminsi iri mu nduru cyane Pablo Longoria ugenda nagenda ariko hitamo guguma hariya Preza ya Mubakinze nyire ekipe cyangwa ufite imigabane Makorte hanyuma ayemera nawe kuguma hariya hanyuma umutoza we yaragiye gusa Marseille numva ko yagombye kuririra ku mukino yakoze mwiza hariya kuri Johan Cruyff Arena mu Holandi ibitego bitatu kuri bitatu ndetse kuri Pierre Emerick Aubameyang bibiri peut-être bishobora gutuma bimuha confiance biga kubitana ko na Paris Saint-Germain ntabwo umuvuno urafata ijana ku ijana surtout nabonye nisi ireba mu maso nise inise ya Yusuf Ndayishimiye inayitsindira kuri Paris de Prince nise iraziruha tuyigarutse abantu bakora ama nise aho uko bihagaze uyu munsi nise iraziruha kuzasohoka muri Mediane ya Nyange uriya muhungu wa Tiram bare yabasore ndimo mbona babo bo ku mpande confiance na experience nyuma hariya kwa Dante. Dante itariki 18 z'ukwezi kwa 10 azagira anniversary imyaka 40 yuzuye umve ho niveau 40 nabonye physique ye na kurusa arimo arakora mu kibuga Marseille ejo narabarebye bakinana ntuza na Ajax urwego barimo bakina ibintu bitari bibi na gato ariko nkibaza noneho nk'iyi Marseille ikinuko iyo Aubameyang ubu aza ahasanza Sanchez byari kuba bisobanuye iki ariko se nibyo ndimo nkubwira umuntu agahora iteka afite amatsiko kuko uri ya no musigire sinzi n'izina rye inde Pancho Abardonado ni uzayitoza Abardonado pawati Pancho Abardonado ni Pancho nyine ni Pancho nyine niwe uyifite n'amazina muri filime Pancho romantique Panchi bibyo bikumane Marseille ikunda un entraîneur un peu fou uyu ni wagateganya ariko eh nagateganya umusigire eh agateganya rero ngo ni Ardonado Abardonado wabarangiye Donado yese aho akaba rero bajya kuri bakunda baba tuzazana umunyefujo wundi baba tuza abanyefujo kabisa burya no nuze ako mwazizi tuko mu ninyo rimwe oya abafana ba Marseille bayimo bavati na tuza ni Antonio Conte ah voilà motomoto gatuzo Antonio Conte Conte ajyana agenda n'umwashiwe kandi muri Marseille ndarese ubwa kuje ni wari uhari bashaka kuri moto Tudoro ni yari yavuzanye umwashi nuko wabonye ubwo Pape Diouf yaravuze ngo aha ngaho haba umuriro nuko ri kukaka rero umu entraîneur
muto mugakeye ari kina bafasha uyu ni wagateganyo agize amahirwe yo guhura na ngura na classico nabonye uri twa Luis Enrique avuga ati ne sumukino kubwira byinshi abakinyi ni umukino abakinyi babazi cyo gukora akite kera cyarahari nta déplacement abafana bagira oya nta mufana wemerewe kugyari oya barabiciye cyane cyane nk'uko kuri classico bibikomeye ntago barabari turabagenda hagi pari mukino wahabe n'imikino ni weekend izaba ni ndende irimo imikino igitandukanye mu gukuri ya Atletico Madrid Real Madrid iri kugendera kuri Jude Bellingham uri gutsinda ibitego mu minota ya nyuma ikipe ya Atletico Madrid ikipe nziza kama imivuguruye muri iyi minsi Antoine Griezmann uhari ntago ari derby urebye ikunda korohera Real Madrid nubwo ibiri favori barakinera he Santiago oya kwa Wanda Metropolitano reka tuzaryerwa gikondo reka kubwira gikondo turi buri yari harimo akazi urumva kureba uyu na PSG ugahita ujya hariya reya harimo akazi ariko niba hari na none ako chance yari nuko hari TV nyinshi televiziyo nyinshi yes ni nyinshi cyane ni nyinshi cyane birumva ukurumva ni screen iyi zakinera rimwe na Paris Saint-Germain nako ugera amahitamo which is good none sawa uri kubitegura ninde ubu ni wa wondo taje muri studio zafuse ati she nagira icyavuga kuri kinubu uri muri twara neza muri Saudi Arabia kinubu ari umusilamu wagerageje no kumufirima witwa Sumane ndamushimira kinubu bara ibatsinze match ikomeye na Sadio Mane passe ya mbere ngo uyu musilamu wabinyeretse ari naka video yari yagiye umusilamu ka video se kari hese na kwa mwadu afite uyu nguyu aba ari mu kazi n'igihe ataba karimo ariko karimo none ndio nabone yambara ari batsinze al ahli ya filminyo yaba filminyo yari match iri hejuru cyane hanyuma rero nabona gireje nge nkurikije ibyo nabonye nge njo nabonye ama highlight yabo Chelsea yararokotse umunyezamo munyezamo nabonye ari wapi Mende ariko amazi bisa atanitwara neza. Bega Mende we. Kinubi rero yahawe pass nziza na Sadio Mane ashota ni shot ryiza cyane. Bafite umukino nkunda buriya Marigere bose Tariska. Na uri mu Tariska atsinze ibitego bibiri na Cristiano bibiri. Eh Tariska yabakubise umukwaju mwiza. Yes mwiza cyane. Mukuru. Tariska mukuru. Ariko nabonye na defense nziza ya Laporta hari inyuma. Ariko nanone ritime ya Frank iyi foto ntago yari iryoshye tuvugisha ukuri kabisa indirimbo za yari cyane mu cyarabo nabari no musiramu se bawaririmbye nawe ntabwo bizi yego e bana muririmbiye cyane kinubi muri kinubi yarari mu kazi oya urwego iyo video umusiramu yanyoheje turamushimira cyane okay undo yifite naze tumugurira ikawa eh kabisa yifite aha wabonye umukwajyo unagariho cyaha hano nabonye ngiye nabonye ama highlight ino mikino bagenda baruhuka yari kuri 29 degree bakagenda bakanywa amazi umva bawonwa samuzamu nago banywa ya mazi ayangaya bari samuzamu iteringa bafite cooling breaks ebyiri ya samuzamu byongereho sasa apa kinubi ko akibiri ko nabonye bibara aha nuko ngiye nabonye cyane uzi ba Francaisier bari barimo hariya ba Firmino nabonye umwe kazi kishi nda cyane ale c'est ale maxime cyane nini match rero yari kure bayitsinze nabonaga rugo yagomba no gutoka sare agacha kabayemo Cristiano amaze gutsinda igitego cyakane urumva Sadio Mane ari bafirimino ari muri ruhanda bari we baselebrana aramwurira ndabona katarimo aranyerekanga amasaha yageze we harimo nirigara ryinshi imacheze gukina ko harimo nirigara cyane reka dusoreza angaha ryinshi cyane ubwo tubareke namwe weekend mu enjoying abakunzi ba basketball Boturahurira mukanya muri BK Arena tureba All Star Game nayo iza kuba iryoshye mukanya muri BK Arena reka ngo share ngo